tubone banatwumve urumva hano rero link igezeho mita nyibona ndabona rero itaragera kandi mashaka guhita sharing abantu benshi arabo ntabari mu office atandukanye urumva uretse kuduha views baba banadukurikiye bameya uvuga cyose baba bagikurikiye ubwo rero notification ijyaho tugomba kuyitanga tayari ubu ngubu izuba turi live kabisa niho twasagira ngo dusharinge abantu badukurikire abantu bari gisagara mu majyepfo y'u Rwanda mwaramutse mute gisagara kamwe mu turere dukenye kubi Yiri gisagara kugira ngo ubashe kubona ahantu ujya kurya saa sita hameze neza gusaba kujya mu mujyi wa Huye cyangwa se twigeze kujyayo tuburaho turara ku izina ry'Imana twabuze ahantu turara imbehe iradukubita mu masaha yine tubura n'imodoka tubura n'igare ritugeze Huye dukubita na migu dukubita n'amaguru kuva gisagara urabizi n'umwijima cyakora umuhanda wose urimo amatara buranga nyakubahwa umuhanda bawuzamo amatara uzi ko umuhanda uza ahantu umuhanda urangirira giraje miraje giraje niho mikino ho kaburimbo Hafi na karere. Nihirangirira. Yeah. Habibi ubwo abandi bakomeza inyi bizabazayibona. Ndakubwiza ukuri ndaho yaradukubise none hari gisagara hari imbeho ya danje. Umanuka kuri kaburimbo, umanuka hafi yari yashyamba rijya kwinjira muri Huye hari. Hari imbeho ya danje. Imbeho yaradukubise. Icyo gihe twara abanyamakuru barenga 20 kuri twaragiye mu mahuguru. Tugeze tubura ni gare tubura ni imodoka itujyana Huye. Nuko ngo gisagara none imodoka harasa abajanse. Ntara zize haba nyine twabuze ni modoka niya do lift. Hagenda ama bara ari wa. Hano wabona umuntu y'imodoka hari. Karakarere. Ariko deka buriya niba hari task me afite. Umva nkubwire. Rutabari ngoga Jerome. Afite task yo gusirimura karakarere ka gisaga. Umva nkubwire. Ejo bundi mu weekend nari ndiyo. Ariko urabura nibura hari improvement. Rwose hari imibera korwa hari inyubako nkeya zirimo zirazamuka. Urabona ko hari ibikorwa remezo bikeya birimo kuzamuka kuko karakayishura kugira ngo kamaze nk'umwaka nk'imyaka ibiri kabayo kandi kamaze imyaka myinshi urakagiyemo rimwe na za Kirehe murabyumva za Kirehe za Gatsibo urumva Gatsibo ntabwo yabaga buriye tuno turere twagiye twiyongeraho nyuma ariko akarere kari akarere rwose uragatembera ukabona na akarere kari inyuma cyane bafite ibirometero kaburimbo bafite sigira ngo igere no kubira metero 20 kaburimbo bafite n'ino cyane ariko no kuvuga ngo task hari hari no gusirimura karere no kuvuga ngo akarere kakava abaturage baho batunzwe n'ubuhinzi 90% batunzwe n'ubuhinzi no kuvuga ngo rero bagomba kugira civilisation mbega ituma bavuga ngo si abanyagisagara bagitunzwe n'ubuhinzi ahubwo bagakora n'ibindi ubushize ubwo twajyaga yemeruka y'ikeranyira ngo n'umwaka ushize bakanguraga abaturage kugira uruhare mu guteza imbere gisagara Gisagara ikava mu kicyo cyo mu muturage tumbwe n'ubuhinzi ahubwo umuturage akagera n'ibindi bikorwa atekereza by'iterambere. None se. Urumva? Burya rero hari ukuntu ugenda ahantu nibura ukavuga ngo kano gace gafite amahirwe menshi yo kuba kabyaza umusaruro bimwe mu bihari. Sibyo? Bimwe mu bihari sinzanumvishe documentaire na karere kiganje cyane ku buhinzi. Ubuhinzi naraburebye ngo rw'urutoki. Ubuhinzi by'urutoki nararebye nkareba hirya nkareba hino nandi mba ndabyumva kuri radiyo ikora mu biriya bice by'amajyepfo ntumva mpita ndeba ndaranganya amaso hirya no hino mbona ibihuru mbona hakurya mbona insina iriho igitoki kinini igitoki kiriho cyapima nk'ibiro 7 gisagara ni ukuvuga ngo ubuhinzi bari bameze neza ubuhinzi bameze neza ariko bameze neza gute ariko task buriya mefite Rutabiri ngo Gajerome meyo gisagara aranadukurikira ubaradukurikira neza ubaradukurikira neza umva nyine nkubwire ubuhinzi bumeze neza ni ubuhinzi bukozwe kinyamwuga oya barabukora kinyamwuga byo ndabije ubuhinzi gisagara nabonye he ko nagiye kubaka ubuhinzi bumeze neza kuko ngiye njayo nigeze kugenda ngiye mahugurwa n'abanyamakuru cyo kuri umuceri mu bishaga turinjirira ariko ubuhinzi wabonye urutoki ariko ibindi bikorwa bijyanye na development wabonye urutoki abaturage kubazamura kugira ngo bahindure imyumvire yo kwiteza imbere kumva ko umuturage buraha bihene nyinshi gisagara kwiteza imbere umuturage atagomba kuvuga ngo arorora ihene gusa ingurube agomba no korora aracyo korora ingurube naganire n'umukobwa ahagurira n'ibindi umukobwa turaganira iyo ngeze ahantu mbasha kubaza amakuru umuntu winaha ubuzima bw'ino buhagaze bute iyo urebye ku maso y'abaturage bo muri kano gace kubona ku maso batanezerewe cyane parapara y'abaturage bazakirehe bazagoma bazanyagatare amaso baranezerewe amva nkubwire uzagira ukira
Hakwe mutura jari ya haze. Ngomo mutura jari ko gira ko nta bikorwa remezo afite ko urangiza ngaraneze. Ariko urafata ibikorwa remezo bya ngoma ukabagiranye na hara muri karagati. Oya twirebe ikorwa remezo rega umuturage neza bitena gacarimo. Umuturage ne dire kintu rero kinezeza umuturage. Ubu wambwire ngo hano muri kigenda nezerwe. Nibutanezerewe byishakamo kwinezerwa. None urabuvuga uri kwinezerwa. Uzi ko hari raporo nabonye vuba kanga abaturage bashonjo. Iyi Kigali se? Hose mu Rwanda. Abaturage ariko ntabwo ari u Rwanda gusa ni cyose muri rusange kwerekezo cya COVID-19 ndetse n'intambara ya Ukraine. Umuturage ushonje izo wamubwiye urumva ariko umuturage ashonje ati zirimo kuvuga nibyo uvuga niba umuturage yahinze ubundi bavuga umuturage umuturage tugenda mu gice cy'icyaro umuturage yahinze ikirere cyagenze neza byeze ubwo uravuga ngo umuturage ababaye hehe ikirere cyagenze neza rero cyagenze neza ibiza muri kirehe mu kanyizi none muri iki gihe hari ibintu biba byeze Najisagara neje ubundi muri za nza magiye farahani imvura yaguye yamaze aragenda urumva kandi muri iminsi nago abanga imyaka yagiye kuko nta ihari barimo barahingu urumva ibyo rero twavugaga Gisagara buriya meya wa Gisagara afite task yo kuzamura karere ku buryo kagomba kuva mu cyiciro kimwe kakajya mu kindi ariko ntakatagize Gisagara nayigiyemo mu mwaka w'2020 nibwo natangiye kwigendamo ewe nangeze ngo ni meya nibwo nibwo nayitangiye kwijyamo uriya muhanda ira kaburimbo ntoya yari tarajyamo wari umuhanda w'ibitaka kaburimbo yagarukiraga hano munsi y'abirabigo by'abapadiri werekeza za Gisagara igihe wari umuhanda w'ibitaka turagenda twa tugiye mu gishanga bahingamo umuceri iyo ngiyo iyo ugera hari ako karere ugakomeza uriya muhanda w'igitaka ukamanuka hasi urumva ariko kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu urumva ko imyaka ishize nibura hari kimaze gukorwa hari yo kaburimbo ntoya urumva hari uzamutse ukagira aho twakwita nko mu mujyi nibura usanga etaje imwe ebyiri zimwe zakora zo ziciriritse ariko nyine nta mwari uvuga ngo ite yuzure ingobyi gake nirwo rugendo abantu rero bagisagara igitondo kizaza meya tumusuzana nadukurikiye meya kaburimbo ga Jerome aradukurikiye na vice meya bose afatanyije kuyobora kara karere abaturage namwe mufite inshingano zo kureba icyo mukeneye akaba ari cyo mushyiramo imbaraga birumvikana burya umuyobozi icyo agufasha ni kubona ibikorwa remezo no kukwigisha no kugira ngo bakwigishe niba uhingaga mu buryo bw'akajagari budatanga umusaruro uhinge neza kijyambere uhinge n'imbuto y'indobanure ubundi ibintu bigende neza cyane urumva rero abaturage nabo bakareba kure bagashaka icyo bakeneye kurusha iki gusa nyine ubuzima bumeze nabi cyane muri iyi minsi ibiciro by'isoko birakaze ibiciro ku isoko birakaze nta muntu kijya guhaha ngo urumva aha ni ahantu hose ibintu bimeze nabi ibintu bimeze nabi hafi ya byose byikubye inshuro ebyiri hafi ya byose biribwa iki byose ni ikibazo gikomeye cyane urumva ubwo rero twebwe tuje mu kiganiro imvano y'ibivugwa twamaze kwinjira tugiye kubageza amakuru menshi akomeje kugenda ahubwo mu itangazamakuru bitandukanye wabonye ko umwuka uhagaze nabi cyane kuri Twitter hari intambara y'amagambo hagati y'abanyakenya ndetse na General Muhoze Kainerugaba Mungu Museveni yakoze Twitter imukozeho n'ubungubu haracyari intambara y'amagambo intambara y'amagambo ya Twitter iriho gusebanya iriho kugira iki ese Twitter aravuga ati igihugu cya Uganda ndamutse nyifashe nagifata mu byumweru bibiri I mean cya Kenya ati igihugu cya Kenya nagifata mu byumweru bibiri yaravuze ngo buriya ntuze yakoze ikosa uhuru Kenyatta gutanga igihugu adato itegeko nshinga rivuga ko agomba kwiyamamariza indi manda buriya ngo yagomba kugumana igihugu ngo ntare akagumaho akareka kugiha wiriya muruto ngo nawe gifitwe na wiriya muruto yagifata amasaha yaba yagicakiye abanyakenya baravuga baratisha wowe uvuga ibyo bintu abanyakenya baramwanjama kuri Twitter turaza kureba hanyuma rero atuzibeshye uhirahire gukomeza kuvuga ibyo bintu kuko buriya urabizi Museveni nigeze kumubwira ko atagomba kujya akoresha Twitter kuriya agomba kujya akoresha Twitter mu binyungu mu byamusaruro kuruta kubishyira hari ukuntu ashyiraho comment akavuga ati gutya na gutya yanavuze ko igisirikare cya Uganda n'igisirikare cy'u Rwanda ari byo bisirikare bikomeye muri Afurika urumva hanyuma rero reka twirebere ariko uriya n'umusirikare abivuze ntabwo nahakana uriya n'umusirikare afite ku myitozo buriya abazi kapasiti y'igihugu igisirikare cya Kenya kiroroshye nyine umva nkubwire buryo umuntu ari ku rwego rwa generali urumva abaza abajenerali be
bo mu bindi bihugu urumva aho intege zabo ziri n'abajya ku rugamba bakinywara gacupa ababazi ibyo ntago abantu babyemerewe kuko ni ubusesenguzi bwe nyine n'abandi bafite ubwabo eh ni ubusesenguzi bwe hanyuma rero reka nkubwire ukuntu ingabo z'u Rwanda zafashe abaturage muri Mozambique gusubira mu byabo tugiye kongera gusubira Cabo Delgado abaturage basaga 130 mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique basubiye mu byabo nyuma yuko ingabo z'u Rwanda zagaruye umutekano muri aka gace abaturage bamaze gusubira mu byabo batangaza ko bifuza ko ingabo z'u Rwanda ziguma muri iki gihugu zikabacungira umutekano kuko babashije guhashya igihe mu mutwe w'iterabwoba byari byaragaruye iyi ntara ingabo z'u Rwanda kuva zajya mu butumwa bw'amahoro muri iki gihugu zabashije kugarura abaturage mu byabo mu buzima bongera gusubira ku murongo n'abanyabaturage barimo gukawusha amafi ku muhanda bishimye barimo gukaranga barimo gusama bisanzwe ari nuzo nabonye kuri Twitter bati rwose nta kintu twabona twabaha nta kintu twabona twabaha abaturage bakabodera basubira mu buzima busanzwe basubira mu mibereho yabo ya buri munsi ndetse bakomeza imirimo y'ubucuruzi uburobyi bongera no kugira imigendanire n'abaturage mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania muri Tanzania na Mozambique abatuye mu mujyi wa Parma bavuga ko ingabo z'u Rwanda zifite imyitwarire myiza kuko zinasabana n'abaturage ndetse bagafatanya no mu bindi bikorwa byo gucunga umutekano abaturage barashimye Perezida Paul Kagame igikorwa cyiza cyo kugirana amasezerano n'igihugu cyabo bakaza gucunga umutekano aho imitwe y'ibyihebere igiye kubamara abantu ndetse n'ibyaha intara ya Cabo Delgado urumva igiturere 16 Praia de Parma hariya kabisa na moto hariya kugira ngo ugere yagira aho bita Kiyonga Kiyonga urabona n'ukwerekeza none uramo handu ujyayo ubundi bakomeza urugendo hariya gutembera mu bice bitandukanye bya Mozambique wabonye umusirikare w'u Rwanda igice cyo nta amva ni gutya igisirikare gikomeye cyane afana mu kazi kose urumva birabyo rwose ingabo z'u Rwanda turacyana zirikana ko COVID-19 hari nta muzi bose bambaye face mask bambaye udupfukamunwa urumva urumbunda cyane bayibonye rambunda kabisa dufite imbunda iyi mbunda njya mbona abasirikare bazifite hano mu mujyi bacunze umutekano ni imbunda nziza cyane zizimati mbundi gukubita ukagira ngo nintuze ukajya nivumbiri kugize kandi igutoneka urumva gatisha urazetsa urumva igisirikare cy'u Rwanda kirakomeye icyo cyo utazigera urahirahira ushaka kubizanaho ntuzi umuga ngo dufite igisirikare gikomeye yarabivuze we yari yarabyitegereje rwa musore dufite igisirikare gikomeye cyane yari yabyitegereje rwa ati u Rwanda ntimwahirahira dufite igisirikare gikomeye muri Afurika ureke ibyo igisirikare byo turaza kujyayo hari muri Burkina Faso aho umusirikare abyuka atinda ashaka gufata igihugu kandi agafata inkoni n'imbunda ye akakora ibirometero n'ibirometero witwa Traoré ni uriho Traoré ubu niwe uriho niwe umusirikare ufashe igihugu ubu ngubu muri Burkina Faso ejo bunda umwana muto cyane kabisa uraza kubona kamarade yaramukoze yicyegeranye hanyuma iyi ntara ya Cabo Delgado ni intara nini cyane uzi ko ifite uturere 16 ifite uturere 16 intara ifite uturere 16 zikunda kuruta u Rwanda mvasha yawe yaharane wowe bariya ni cyane kandi igice kinini ni amashyamba abibasiwe cyane ibikorwa by'imitwe y'iterabwoba n'abaturage muri Parma mu Chimboa da Praia Mueda Mukamia Mwidumbe na Nagade niba ndi kuyasoma neza na mazina y'impuzo yo muri kara gace nibura hamwe n'iwenda neza segiteri izindi ni za komine twavugaga izindi ni amaserire n'imidugudu wenda nabo basanga bayifite hanyuma rero muri rusange ni uko bimeze Major General Eugene Nkubito umuyobozi ushinzwe guhuza ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda yasobanuriye itsinda ry'abakuru ry'abanyamakuru kuba ni muri iki gihugu hariyo abanyamakuru benshi ni abanyamakuru ba gr.com hehe muri ntuza abanyamakuru bariyo hari umunyamakuru w'igitangazamakuru cy'igihugu politika nka niho uriye n'abandi banyamakuru batandukanye harimo hari umunyamakuru wa Kigali Today baba barageze hari abariyo hari uyu rero yabwiye itsinda ry'abanyamakuru yabasobanuriye ko itsinda ry'abanyamakuru ko muri iki gihugu bari ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda byo gucunga umutekano w'abaturage no kurwanya ibyihebe byitwaje intwaro ko nyuma yo kugarura umutekano mu duce twishe twari twarigaruye n'imitwe y'iterabwoba inzego z'umutekano z'u Rwanda na bagenzi babo muri Mozambique bafashe abaturage basaga 130 gusubira mu byabo urumva ni igikorwa kiba kitoroshye cyane nyuma yo kuhashya ibyihebe byari biri muri kara gace byahungabanyaga umutekano n'umudendezo w'abaturage a distance igose kano gace urabona nta ntera nini cyane ibirimo umusirikare n'undi bose baba bacunze umutekano hari umunyamakuru mo hagati hariya na kamera buriya hariya umunyamakuru aba ari protected nta wapfa kumuha
Agafata kumye tozo yibanze. Eh. Ari wa. Abazi guhagarara bye. Nakamanzi ihagarara se? Eh. Nako nawe. Kamanzi wese. Kamanzi no mambira ngo afite icyo biziho ngo we nawe. Eh. Oyizabo baze. Ngo shene. Ngo mfite icyo mubiziho. Nabo ngo shene buri yabite. Kene yo kumyitozo. Kumyitozo muri yo sasa? Oyizabo baze pana hano kuri kamera. Kumyitozo buri ya muhagaze mute. Okay. Agusipana ya myitozo noneho yanga iraho ngaho yo mu cyiciro cy'ibanze. Reka. Okay. Yo mu cyiciro cy'ibanze ugurimo urayumva. Hari icyiciro cy'ibanze cy'imyitozo. Urumva? Hari n'ikindi cyiciro gikurikiyeho. Buryo abasirikare binjira mu bice by'imyitozo bibiri. Hari igice cyuvumara kuva kugikora aho kanya. Na kugikora ufite akantu hano ku rutugu. Okay. Nga yuko nuko bimeze aho twari muri Cabo Delgado hari ya kabisa ahinga bose Rwanda ziri gucunga tuzishimira cyane tuzishimira cyane ubikorwa by'ubudasa discipline ku rwego rwo hejuru. Ubundi ikintu cy'amere discipline ari kuzigufata abasirikare bake ni ikintu cy'ambere discipline njye nkubwira udafite discipline ntacyo byakugezaho ntabwo ndo kugamba gusa udafite discipline. Hakazi na kama washobora mu Rwanda. Yeah. Umara kuba. Kabisa. Ibyo byo mu byumve ni kuri ikintu cyose muri services zose. Ukora ibyo ubwiwe hari ku rugo umuntu ngandika kabiri akandika icumi. Haha. Umara kuba. Umuntu nta ntabwo mushobora kujya mu cyerekezo kimwe ngo ube mwagira umusaruro mutanga. Urumva ni ikibazo. Ni ikibazo gikomeye. Buri muntu wese agomba gukora igihe gikwiye mu gihe gikwiye. Kandi igikorwa kikabiri icyarimwe. Kabisa. Nuko twatoje. Hanyuma rero reka dukomeze n'andi makuru menshi ari kugenda avuga mu itangazamakuru bitandukanye. Tugiye kwerekeza kuri iyi nkuru ivuga ko muri rusange Abanyakenya bijunditse Lieutenant General Muhoozi wavuze ko yafata Nairobi mu byumweru bibiri. Abaturage ba Kenya urumva bagaragaje uburakari icyo bita mu Kinyarwanda kiza kurya karungu nyuma y'amagambo y'umuhungu wa Perezida Museveni Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba bavuze ko yafata Nairobi mu byumweru bibiri. Mu butumwa yashyize kuri Twitter ya Muhoozi bwagaragaye ku gicamunsi cyo kuwa mbere uyu mugabo usanzwe ari umugabo mukuru w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka yavuze ko we n'ingabo ze bashatse gufata Nairobi bayifata mu byumweru bibiri icyo bita to capture to conquer. Urumva yabanje kugaragaza ko Uhuru Kenyatta ataka bayarere ku butegetsi ngo abohe wiriya muruto ngahubwo yari guhindura itegeko nshinga kiyamamaza manda ya gatatu. Nubwo abakoresha Twitter bamubwiye ko Kenya atari Uganda aho ubutegetsi buri mu maboko y'umuntu umwe mu kubasubiza nibwo yavuze ko yabishatse Nairobi yayifata mu byumweru bibiri. Ati njye n'ingabo zanjye ntabwo byadutwara ibyumweru bibiri ngo tube twafashe Nairobi. Yongeye ati nishimiye ko abagize akarere kacu muri Kenya bansubije bishimye biracyari ibyumweru bibiri. Ahubwo se tumaze gufata Nairobi nje natura he Westland se cyangwa Riverside. Nuko yavuga kuri Twitter aya magambo yatibura karibwisha abanyakenya bajye kuri Twitter bose bamwe baramwihanangiriza abandi bavuga ko ashobora ko afite ikibazo mu gihe hari nabazanye ibihamya bagiranye igisirikare cya Uganda n'icya Kenya. Ntabwo biramenyekana niba Muhoozi ari wakoreshaga Twitter ye cyangwa rundi gusabiritse gutangaza ko Perezida Museveni yategetse Muhoozi uyu ni umuhungu we guhagarika gukoresha cyane imbuga nkoranyambaga nyuma yaho bitangiye guteza ibibazo bya diplomasi n'ibihugu bimwe na bimwe. Guhera kuri iki cyumweru rero nibwo Muhoozi yongeye gushyira kuri Twitter ubutumwa bwinshi bwibajijweho agaragaza ko akeneye minisitiri mushya w'Ubutaliyani Giorgia Meloni ngo amubere umugore. Yampaye nka data.
abantu bakomeje kwibaza ese niwe wandikaye amagambo kuri Twitter cyangwa barishimuze kuko mu minsi ishize hari igihe byigeze kugaragaza ko Twitter yigeze gushimuta ariko umuntu aba yifite abafollowers benshi bakajya bagenda bamurya runono kugira ngo bayikwibe urumva ntayo ngukorera by'abantu bibaza Kenya bari muri urabibuka babandi baraho rukomeye barimo bagiye muri cyajyo gukurwanya imitwe itarabwoba muri Congo abanyakenya bari rabonye bari bafunze butu gikomando tamanya Kenya bagiye muri Congo se bagezayo gusa byavuzwe ko ngo mu byo ngo bajyanwe nda ngo guhangana na Mventura ntabiri yaravuzwe ngo kimwe mu byabajyanye ngo nta makuru yari yizeho hari yuko bagomba kurwana na Mventura kuko duce yafashe turimo nabunagana turacyari mu maboko y'inyeshya ayo ni amakuru yavuzwe nta na muntu n'umwe urahirahira kutera ni ntuza n'umujugujugu w'inkoni ariko aragace kafitwe na 2023 ubwo tuzakomeza kugenda twumva ibindi bizakurikira none se bajyanywe n'iki bajyanywe n'indi mitwe iyo ngita ubu ngutarimo ngo bajyanywe n'indi mitwe ariyo umutwe w'ubukazi arumva umutwe igihugu kijya gushakira guhiga Al-Shabaab na Al-Qaeda muri bya bihugu by'Abarabu ko bazigira imitwe irakaze niyo irahiye gutera kujya gushaka kubasanga iyo bari muri ibyo bihugu by'Abarabu bakwandikira ubutumwa bugufi ngo urarya imenge urabyumvise muri Kenya urumva ngayo nguko nuko bimeze dushimira abaturage baba badukurikiye batwereka ko turi kumwe umuturage twese w'Imana tumusuze cyane ahereye mu kayi gace k'igihugu ari muri Daso mu karere ka Ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda aravuga ati ndabakurikiye mwese w'Imana n'umwe mu badaso beza cyane batagira amahane batanduranye ariko njye mara nibaza amaranka y'abadaso yarengeye amaranka y'abadaso se amaranka tuba dufite mu gihugu nangaye muvandimwe abantu bose barajya kwambika amaranka ufate abantu bose amaranka buri nta gasize itegeko ryajya bashyiriyeho kuko byagaragaye ko ngo bamwe mu bantu bahabwa amaranka none cyane cyane z'inzego zo hasi bashobora kujya mu baturage bagahungabanya ibintu akajya ajya gufata ibinana karya akavuga ati kubera iraka afite uwo ntabwo ari umunyarwanda umunyarwanda umva nkubwiza ukuri abikora ku gice cy'abasohotera abaturage ni kimwe batarambara ranka umva we ngo batarambara ranka baracyambere cyo naba civil ibya safari babyibuka safari yaraboka ako safari banza afite hari imyitozo y'ibanza nawe afite ibya safari babyibuka uriya mudasoro byibuka mwiruka nkana safari akirwana uribaza uriya mudasi yaza ko afite ranka byari kugenda Mba ye yaza kwa afite ranka zari kugenda ngo kugira amaranka nuko ngo kuko hari iyo bakangiza byinshi yajya manuka mise gutya kabisa tinda bamara bambraga hari wafite inyenyeri ebyiri eshatu ariko nibo bantu bambaye amaranka igihe gito ku isi bahita bayakuraho uyu munsi ntabwo munkira Daso mwese aho muri mu gihugu gitondo kiza cyane. Daso tubashimira bamwe muri bitwa cyane. Bitwara neza kandi bafasha urwego rw'umutekano. Je nabonaga itangazo risirikira ngo akarere kagasaba karashaka abadaso 60. Cyane ariko buriya ushaka gupiganira umwanya agomba kuba afite amashuri 6 yisumbuye aho nibyo umenye ko badaso bagenda iruhande rwa meya koje si urwego rwunganira akarere mu gucunga umutekano se nyine ku murenge kandi agendana hafi abari hafi ya gitifu hafi aho ariko mbere nabonagamo abagabo gusa dushimira urwego harimo n'abagore hari umukobwa uri rwamagana bamwita ndera abakobwa badaso akazi batanga serivisi nziza cyane kandi usibye no gufasha akarere mu gucunga umunzi ubyanye n'umutekano no nko mu karere niho usanga bari muri customer care ahangaha rwose hari umuturage nasanze kamukobwa mwiza cyane nasanze kamonyi w'umudaso aranyobora ama serivisi nziza nibagiye nasamye ahangaha ukuntu byanditseho ariko narabyibagiwe nari nabifashe ariko pe ndagenda arakubaza ugiye hehe ariko arabanza kuvuga ni muri kamonyi nyine kamonyi bafite abadaso beza cyane urumva batanga serivisi neza ukigera hari aho abari hari hafi ku muryango aho binjirira urabanza kuda sanitize kwisiga neza yamara kugusuka byose mu gihe he ariko ntaho mujye murahazi cyangwa tubayobora ahantu ndaje ngo ndasamfate nabi abadasubesha aho ngera ubusanga bafite discipline nziza cyane kuko uri iyo ngeza hano kamfata nabi ndabikubwira erega nabwira ntari kuhindura uburyo ufatamo abantu reka nkubwire birashaje barakanzwe kuko uravuga nabi urakanga abantu urumva barakanzwe kuko hari abantu by'umuntu akagukanga urabyibuka bakimara kujya kuri ra rwego uri murabyibuka ibibazo byabaye mu baturage bamwe na bamwe babahutaza batabizera n'abaturage bari bafite icyizere urumva
aho babwira bati mwe muraruzwa na ruko ko defense ruko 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 defense Rukodi fence. Hakuna ngo ngo kuburu ufiturugo rwego ubamo ntago bikuza kunywa igisaba. Sari zige sari kubaba badasobara sobanutse n'ubwego rusaba cyane. Icyambere cyo barise. Urumva ngo kwa fite amashuri atandatu yisumbuye. Ikindi akanyara gafata ya mitozi y'iminsi mikeya yibanze n'iminsi 90. Amezi 3. Iminsi 90 bakanyara bakamubwira ikintu bahagarara. Daso nurwego rwa karere rwunganira abaturage rwacu sinzi ndirimba y'abakomeririmo rwa rwego rushinzwe gucunga abagororwa narwo narwo nurwego rwiza cyane kabisa yo ndirimbo yabo hanyuma ari mapeti ntamapeti baragira ntuza bafite utunuze gutya sinzi niba narabonye niba bakateni babari bagira ayayayayayayaya reka ntabwo ndabimenya neza ariya bagira mapeti siyo mana tubwire Hariya kuri nuzi n'abafite amapeti hari abano runo rwego RCS bafite amapeti abubwa ni RCS babaye oya dasozo na bar daso ni bo runo rwego bamaranye amapeti mbake ya kurutu bajya no gutangiza amasomo ya cadet ni rwamagana ako burasirazuba ni igicumbi cy'imyitozo ayo makuru wari yafite igishari se ntuzwa komera igishari rakomera Rumurumva hahandi hepfo intuza rera n'ishuri rya cadet uzahanuza abari rera hani ntsinda hahandi hepfo n'ubaza ishuri ry'imyitozo ribera ntsinda rakomeye urumva nkubwire cadet y'abasirikare uzahani bera gako ni gako hari kayikoreye iyindi myitozo yibanze kakaye cyane ku rwego rukomeye rukomeye babandi batabara rukomeye uzahani bera dego hasa hariya mu byaga Mubiya gahasi. Ewana. Abita zanasha. Nasho. Eh. Imyitozo ibera. Eh. Urumva ko rero hari n'ikindi kigo. Tuzaba naho dukurikije bari. N'ikindi kigo gitanga ku myitozo nagikakaye. Gabiro. Gabiro. Urumva? Ubundi uburasirazuba bw'u Rwanda nicyo gicumbi cy'imyitozo. Yeah, kabisa. Eh. Harakomeye cyane cyane. Pe. Urumva? Bana abantu babyumva mwumve ko ari ntari kaze. Irakaze. Ikaba ari intara ikora ku bihugu bingahe ibyo bitatu ibihugu bijyana muri bitatu bitatu byose hanyuma nuko bimeze Uganda Tanzania tugiye kwerekeza mu karere ka Kirehe ni mu burasirazuba bw'u Rwanda Kirehe abasenye n'ibiza mu murenge wa Musaza mu karere ka Kirehe batishoboye baravuga ko ntaho kwikinga bafite kuko inzu zabo zasenyutse akarere ka Kirehe gafatanya na ministeri ishinzwe ibiza baravuga ko bagiye gufasha abaturage bakabubakira Share ntamwe mezi yasuye abaturage inkuru nibura umusore Gustave yayibonye arayishyira mu bantu bayirebe urebe urwego ibiza bihagazeho mu Rwanda ibiza birakaze muri abaturage basubiye rero n'ibiza barakubwira bati meteo yarabitangaje pe ntabwo bikiri nka kera meteo yarabitangaje ko bagomba kugira gute kwitegura muzirika amazu yanyu ariko muri kari agace ka Kirehe nabonye inzu zishaje my friend zishaje cyane zishaje Nabonye n'umukecuru ba mu nzu ibice byose bine by'inzu byaraguye hasiga gice kimwe. Ega, Shuman security issues muri turatureje bikaze cyane. Ariko ibikaze cyane. Ariko ibikaze cyane. Umba mubwire. Muri bira bice. Muri bira bice by'icyaro hariye muri turatureje. Abaturage buri umuyobozi ugiye barambwira ati ugomba gukemura ikibazo cya Shuman security issues. Ibazo bimwe bimwe neza abaturage. Biba bikaze cyane none abaturage. Abaturage barwaye amavunja, abaturage ba muri Nyakatsi, Dutch the house, abaturage bafite Ibibazo bikomeye ubwihereko cyari kibazo dore ikibazo gihari nta kindi sibyo umuyobozi niba agiyeho namano cyegera abaturage sibyo ikibazo dufite nuko umuyobozi niba agiyeho bakamwereka inzu y'umukecuru utishoboye yaguye ikarambarara hasi haziga gice kimwe cy'inzu cyangwa ibice bibiri by'inzu akavuga ngo icyo kibazo ntabwo nari nkize ngiye kugikurikira ngiye kureba uko nagikemura n'ubwo kikaba kitarakemuka amezi abiri akabashize hari inkuru umumediya yakoze y'umukecuru ari muri Kirehe ndakubwiza ukuri umuntu wese wabonye iyo nkuru yakozwe ku mutima ariko umuyobozi kumubwira ngo ngiye kugikurikirana sinari nkizi ashobora kuba atakizi
ariko ni ikibazo gikomeye bakora bate no bantu bo mu nzego zibanze ariko ikibazo ngo cyari kimwe n'ikiye kuba uwo muturage atarakizwe ku rutonde rw'abantu bagomba kubakirwa n'iki ni ruswa koko ruswa iravuze ubuhuha ibyo nibyo umuturage yivugiye yayazwe na mudugudu umuturage arayabura baramusimbuka inzu irinda ayigenda kumugenda kumugwaho birangira bigenze bite suka birangira bigenze bite none se byagenda gute nyine baramusimbuza ntago ari ku rutonde nimaze kwera urimo urabyumva nubundi meya ntago ibintu byose yabimenya harabuyobozi mu nzego zibanze mugerageze mukuri inshingano zanyu ariko ngo mwirinde indonke Ufite visi meya mushya ariko nzira batinya Modeste. Modeste ndamuzi. Nzira batinya Modeste niwe visi meya ushinzwe ariko guhariye. Ariko nzira batinya Modeste n'umwe muntu akirana gitifu mu murenge. Baba bumvikaga neza cyane. Nyiribyo ndabikubwira. Buramubuka. Bakora n'abantu bo mu nzego z'ibanze. Hasi. Yabaye imwe muri factors zatumye arizinga ko nasho Modeste yibyaza umusaruro ushoboka cyane. Akiyora hari nasho hari. Nyuma y'inzara ikomeye ivuze ubu bwa mbere. Yari hari n'ibice abaturage barashonje Modeste ubukungu hari ubwo Howard Buffett yaramaze kugera hari kuko ngo yarazamutse. Ubuhinzi abaturage barahinga. Hagiye se projet ajyaga yose. Ninde? Hari projet yakwikorera yo hari. Hari nyine urumva hari gera ga projet akora hano kayipfusha ubusa. Ntako Modeste n'umwe mana wa fame mpinga neza mu bukungu buri. Oya nibyo nyine ndabyumva. Kura nuvuga ngo n'umwe mu bantu kiri hagomba kuyihindura. Modeste. Oya nibahindure. Babanze bahindure ba mudugudu. Babahindura imyumvire kuko mudugudu ni utanga report ku mudugudu w'akagari. W'akagari agatanga report ku murenge kugira ngo bigere ku karere. Babahindure nibasanga umuyobozi w'umudugudu mu mudugudu we harimo umuntu wenda kwicwa n'inzara. Harimo umuntu inzu yaguye hejuru ukare nta makuru bafite babanze bamukure mu nzira bamusohore bamukureho bashyireho undi murabyumva kuko ntabwo waba uri umuyobozi w'umudugudu watowe n'abaturage ngo ubone umuntu ahunga mu mudugudu wawe inzira ndakumugwira waramwatse bitanu bya ruswa yarabibuze ubwo urumva ibyo bintu ari ubunyangamugayo kwere ntitukarenganye na bameya uko meya ntabwo yagira urugo kurundi iki nakora barabara report imugeze ku umuntu inzu zamuye mugwiriye ntagira icyo ayikoraho cyaba ari ikibazo ako sinde batayibonye arabibwirwa n'iki erega burango zira raporo niho hari ikibazo izihe zira raporo batanga harimo raporo zififitse usanga kugira ngo ubwo gutanga raporo tangira raporo nzima atanga raporo usanga nta kibazo gutanga report yikufite abantu bakenye n'icyaha cyangwa se raporo ikabirimo n'imibabiri ibififitse niyo munembe gutanga imere ingana iki ni icyaha niba nanditse ndi umuyobozi w'umudugudu nkavuga ngo nyakubahwa gitifu w'akagari mu mudugudu wanjye harimo abantu benda kwicwa n'inzara icyo ni icyaha harimo abantu inzu zenda kugwira icyo ni icyaha ngira icyo ni icyaha ariko ugasanga ariko bigomba guhinduka abayobozi hara umeya ufite abantu baguhagare mu mudugudu niba hari ibibazo bimaze kuba ingutu ukagenda ukabisangayo umuyobozi uriho banze umukure mu nzira ushyiraho undi meya afite uburenganzira bwo gushyiraho umuyobozi w'agateganyo mu gihe agiye kubaha amatora harya meya uburenganzira ufite atawugira erega mbere mu mudugudu baratorwa batorwa n'abaturage nyine batorwa n'abaturage uburenganzira meya ufite bagukuraho umuntu inka yanjye meya meya nyine rero mera kaza n'igitifu arabufite kugukura ntabwo ntabwo nari mbifitiye ya nkuru wa mugabo nzayibonye yayibonye inkuru ya kiri y'abasinyiwe n'ibiza nayo ishyirimo hanyuma mu kanya turagaruka twerekeza i Kayonza aba ni abatuye mu midugudu inyuranye igize akagari ka Nganda ni mu murenge wa Musaza mu karere ka Kirehe baherutse kwibasirwa n'inkubi y'umuyaga udasanzwe usambura amazu yabo ndetse unangiza imyaka itandukanye mu mirima cyane cyane yiganjemo insina kuri ubu baravuga ko nta bushobozi bafite bwo gusana inzu zasambuwe n'uwo muyaga bagasaba ubufasha dore ko ari no mu bihe by'imvura umuyaga waraje inzu zabo zose ziragenda umuyaga udutwara ingemwe hagiye amazu 15 byatewe n'umuyaga waje ejo bundi uza wonyine nta imvura ntiyanagwa ahubwo haza umuyaga wonyine usambura amazu duhura n'icyo kiza kiratuzengereza turasaba ko mwadufasha mukaduha nk'inkunga tukareba ukuntu twasana amazu yacu umuyaga udasanzwe warahushye kugera ubwo amazu asakambuka insina ziravunagurika umuyaga waradusenyeye urutoki rwanjye rwose rurarimbuka ariko nacungiragaho nari mfite utugemo turarimbuka inkunga nasaba
nasaba kumfasha nkubufasha hadi biza byo muyaga umuyaga uradusenye kandi wabura n'imyaka tuyeza manitse yishobe no kwisanira nta n'icyo tunimare mugomba kudufasha namwe nka habayobozi nkunga dusaba nyine yo kuba mwadusakarira nk'amazu y'umuyaga washe umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Musaza Bihoyikire Leonard avuga ko iki kibazo ubuyobozi bw'umurenge bukizi kandi ko bari gukora ubuvugizi mu zindi nzego bireba ariko nk'umurenge bakaba baratanze ubufasha bw'ibanze kubagizwe ingaruka zikomeye n'iki kiza kurusha abandi turabizi kuko muyaga waguye muri iki cyumuri gishize kwageza amasagera ko 183 yasenditse muri murenge wa Musaza turo turakora ubuvugizi raporo twa leta n'ubwo karere nawo bahitaje ubw'igihugu bari bashakirwa mu bantu hari nabo tumaze gufasha mu 26 ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe buvuga ko bukimara kumenya iki kibazo bwihutiye gutanga ubufasha bw'ibanze kubagizweho ingaruka n'inkubi y'umuyaga ariko bukanavuga ko ku bufatanye na Minema ndetse n'abafatanyabikorwa bagiye gusanira byihuse abaturage bangirijwe n'iki kiza kugira ngo basubire mu nzu zabo mu gihe cya vuba uyu ni Mukandayisenga Janvier umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage kiza kikimara kuba twahise tubimenya ko kanya habaho kugena timi yayo kureba ibyangiritse yaba amazu yaba ibikoresho ndetse n'imyaka izo identification tuba turazibonye nyuma yo kuzibona habayeho kubaha ibikoresho by'ibanze hari ibikoresho by'isuku ibiryamirwa icyo cyamaze kubageraho ndetse no kureba abamazu yasenyutse badafite aho kuba bitatu bashakira aho bacumbika babona aho kuba ariko mu buryo bwihuse nanone habayeho gukorana na Minema n'abafatanyabikorwa urugero kuwa Rouge uri kureba uburyo abantu basanirwa masuvuwa bagasubira mu mazu ya buryo bwihuse iyi nkubi y'umuyaga udasanzwe uherutse kwibasira uduce dutandukanye tw'akarere ka Kirehe wasambuye inzu zigera kuri 83 mu murenge wa Musaza ndetse unangiza insina zitari nke uyu muyaga kandi ntabwo wangiririje abatuye mu murenge wa Musaza gusa kuko n'abatuye mu murenge wa Kigarama muri aka karere bavuga ko nabo bagizweho ingaruka n'iki kiza nta mwemeza Charles mu karere ka Kirehe kwarufacha bateganya gutanga aho ni mu burasirazuba bw'u Rwanda ariko meto yarabitangaje ko kino gihe kizaba ari gihe cy'imvura kandi irimo inkubi y'umuyaga ubwo abantu abaturage nibazira iki bisenge by'amazu bagerageze bashaka imigozi bashaka imigozi bazirike kuko igihe kiracyahari imvura ni gwitangira kugwa tugiye ibaze kugeza mu kwa 12 ubwo igihe kino kiganiro nyarukushake imigozi ziri kamazu ugende uziri kigisenge ugikomeze kuko ari amazu ubonye menshi yaguye ni mashyashya wayabonye none se ari umugozi nibati hahendike hari ubwo umuntu agenda agasanga yateme imisumari kandi ntibwire ko inzu yashyize mu cyerekezo kirimo umuyaga kandi buri kindi abasore bahari bashigazwa gutera ibiti Icyambere gutera ibiti ni ngombwa iruhande rw'inzu hariya rwose ushobora kwatera n'ibiti by'imbuto ziribwa ushobora kwatera bya biti bizamuka bikabirebire ariko bikubye bitazagwira inzu ukegeza ruguru hagatoya ariko mu gihe urimo kubaka inzu mu gihe ugiye kugura amabati genda ugure na ya mikwege izirika igisenge abantu sije kumva tandi ushobora kubaka izo nzu hari inzu zitwa konoshi iriya nzu nishobora gupfa gutwarwa n'umuyaga iriya nzu yubatse amabati arimo imbere konoshi ni umuntu azipfa kuyigondera burana ufite ikibazo cy'ubushobozi ariko kugira ngo umenye ubutayu icyo cyo disertification icyo twajyaga tubyiga muri geography ntabwo biti bugesera ntibugesera nta biti ubundi hari uturere ugeramo ugasanga ugahita ureba abantu nakubwiye uburyo natembeye mu mujyi wa Gisagara nkajya muri butike nkagera gute nkajya kubona ukabona umukecuru w'imyaka 60 aje kugura mituyu mituyu yarayize y'ibishyimbo kwibaza cyangwa ukamusanga muri resitora kuko byageze ku gihe navuye mu masaha 3 z'ijoro nerekeza ihuye irabiza hari ahakora ntabwo habayo nerekeza ihuye nca mu duki byose ugasanga umuntu mukuru w'umusaza w'imyaka nka 40 ari muri resitora kwibaza ngo nubwo bemeze bite bo barabaho gute ni ikibazo gikomeye ngaye nguko abantu bo mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe ndizera ko mumeze neza cyane ariko icyo twababwira ko nyamuneka baturage muzirike ibisenge mujye mu isoko mugure bya bintu bazirikisha ibisenge mu bizirike mu bikomeze
naho ubundi rwose imvura nigwa murabisanga muri karitsiye zitandukanye Meteo Rwanda isigaye itanga makuru yizewe kandi abantu bagomba Eh yizewe pe abantu bagomba kugira ku buryo Niyo mpamvu abaturage bagomba kujya bamenya makuru kuko bagomba abaturage bose afite radio kandi bimanuke bigende rino tangazo numva ko biva kuri radio runaka bikagera mu nzego zibanze bakariha mudugudu urumurumva cyangwa wa muntu ushinzwe makuru hehe mudugudu agafata microphone ya indi iranga umuganda n'izindi nama akabwira abaturage ko agomba bagomba kuzirika ibisenge njamaze abitewe n'iki nuko ikigo cy'igihugu gishinzwe iteganya gihe cyatangaje ibiza biri imbere imvura idasanzwe irimo umuyaga iri mu minsi iri imbere ibitirimo kuvuga bashobora ko batarabyumvise ariko bive kuvuga ngo barabitangaza kuri aduko abaturage bose nago bagera amaradiyo murumva bagerageze iritangazo rye rimanuka rigere mu nzego zibanze hasi kwa mudugudu ubundi risakare abaturage ureke ibintu bitagenda neza ni ngombwa kugenda neza cyane hanyuma rero reka twerekeze mu kareka kenze niho twamaze kwerekeza kugeza ubigikomeje kuvugwa ni inkuru y'umubyeyi watabaho agiye kwiyahura kubera gutereranwa n'umugore w'imyaka 38 utuye mu murenge wa Ruramira mu karere ka Kayonza yashatse kwiyahura mu cyuzi no kuruha umwana we mu w'amezi 9 nyuma yo kurambirwa ubuzima bubi yaragiye kwiroha muri baraje ibi ngibi ndyo mutavaga ikizere harahasari cyuzi bitabaraje Kayonza district ibibazo bya human security issues ego ibibazo bimwe bimeze abaturage iyo umuturage ageze ku rwego atekereza kwiyahura ubuzima bumeze nabi cyane ngo kubera ubuzima bubi kubera guteranwa n'umuryango ibi byabaye ku mugoroba wo ku cyumweru mu mudugudu wa Nyagacyama mu kagari ka Nkamba mu murenge wa Ruramira hari mu Gacyama eh hari hari muri ndahaza hari mu kagari ka Nkamba hari ya ku isoko amakuru avuga ko uyu mugore abyaye inshuro zigera kuri enye abyariri wabo mu rugo ibi ngo byatumye atumvikana abavandimwe be binatuma afata umwanzuro wo kujya kwiyahura umugore w'imyaka 38 utuye mu murenge wa Ruramira mu karere ka Kayonza ashatse kwiyahura mu cyuzi ibi yabisubiyemo Jean Paul ibi byabaye ku mugoroba kuri cyumweru yabisubiyemo inkuru Jean Paul kabisa sinzi impamvu inkuru yasubiramo amagambo kandi yari yabyanditse Jean Paul ni umunyamakuru w'igihe mu Burasirazuba amakuru avuga ko uyu mugore abyaye inshuro nyinshi twabivuze ariko umunyamakuru w'agace k'urugo rw'umurenge wa Ruramira Bisangwa Emmanuel yabwiye igihe ko uyu mugore yabonywe n'abaturage urumva yabonywe n'umuturage wari uri hejuru mu cyuzi cya Ruramira hariya ari nawe waje kumurukura anarukura umwana uzi ko byari byarangiye Gitifu Bisangwa yavuze ko nta gisobanuro gifatika yatanze cyatumye ashaka kwiyahura ndetse akanaroha uwo mwana we muri ayo mazi ngo yavuze ko icyayi muteye ari uko umuryango we utakimwumva wamutereranye akajya kwibana n'umwana we mu buzima akomeza kwanga bubi cyane ati twese twohereza ku kigo nderabuzima twese tumuhereza kugira ngo abashinzwe ubujyanama bamwe bashinzwe kansaringa abantu kwa muganga bamufashe no bahita bamuhereza ku bitaro bya Rwinkwavu kuko urebye ikibazo afite kireba ubujyanama akeneye kansaringa kuri ubu uyu mugore ari kwitabwaho n'abaganga ku bitaro bya Rwinkwavu we n'umwana wa mezi 9 ngo bakaba nta kibazo na kimwe bigeze urumva bari barangiye neza eh bari barangiye ariko nyine urabyumva n'ibyo bibazo byo mu miryango ibyabaze byo mu miryango byanze bikunze reka tugarukire mu miryango aho dureka tuze mu muryango ubyaye uri umubyeyi ufite abana umwana w'umukobwa abyariye mu rugo umwana wa mbere abyariye mu rugo umwana wa kabiri abyariye mu rugo umwana wa gatatu ageze ku mwana wa kane abyarira mu rugo kandi abo bana bose ba papa babo bashobora kuba ari bane nabo murabyumva nta numwe muri abo bagabo bose uvuga ngo reka nkutware tuze muri amakimbirane mu miryango hari imiryango nabyo uvuga uti byanze bikunze kuvuga ngo bakitera icyizere bitewe n'uburyo bafatwa miryango enyine nibyo nagomba kubwiraga nabo bajye batekereza barebe kure bamwe bariroha mu bintu bituma babyara kubera iki n'uburyo umuryango ushobora gufata wenda icyo kibazo wakigize ahubwo ikibazo umuryango urafata ikibazo kigize rimwe nta kibazo umuntu ashobora gutungurwa rimwe akabyara uratererana umuntu ugasanga umuntu arahuye nyine ntabwo bakamutereranye ariko hari n'abantu nabo bitera batega nabo bakitera ugize gutya umwana wa mbere uramubyaye wenda uratungwe nta makuru wari ufite y'ukuntu umuntu asama n'umwana wa kabiri n'umwana wa gatatu n'umwana wa kane ikibazo ndimo ndashaka guha abaturage ni iki ubutumwa busanzwe barababwira umunsi ku wundi igikorwa kiva mu mwana kiba cyateguwe
uyu tafashwe ku ngufu ngo witabaje inzego zibishinzwe igihe tubibara nk'iki nk'ibikorwa wakoze ushaka ugasezerana urimo urajya kwishura muri ibyo bibazo byara wagiye muri wona abantu babyara bashoboye kurera baringaniza urubyaro urabona nta mugabo ufite uraho ngaho urimo urajyana muri karitsiye ubyara wagiye muri wona prabiki ubuyobozi bw'inzego z'ufite ibibazo uzi ko ufite niyo ntuze gukangurira abaturage kubyara bashoboye kurera none se ahubwo ariko urumva nkubwire burya n'ahantu ngera inzego z'ibanze nkazigarukira Abdu ubutegereje ko njyewe nimba gitifu nzaza kwigishwa ko ugomba kuboneza urubyaro abaturage nawe ewa hoye angira cyarugasaga umuturage yarabyaye hari umugenzi rwamagana wabyaye abana barenga 20 hoye ntabwo izina ry'Imana eh ntabwo ndamuzi n'umugabo n'umugore abana birwa basabiriza ako n'umupapa umumama nta mugabo agira ahageze hose aragenda hoye abagabo barabafite kugwasaga afite abagabo 20 abagabo benshi gina ahageze hose araryama nibyo gibyo navuga kuko dufite ikibazo cy'aba mama patisha n'agize zose akaryama none yabyara abana ati akahita ajyana iwanyu ngo murere aba bana iwabo kuko hari nubwo imiryango igerekana bivuga ko uti umuntu ubara abana hano mbabarumbwiza ukuri hari ubwo ntabwo urimo kuba umutwaro w'umuryango ukomokamo umaje rubyaro ahageze zose aryama abagabo bamubyaza ntabwo ari byo mujye muri wona ko ubuzima bwanza kiheba dore ubi mu byewe kayonza arageze ku rwego yari yarihebye biragirira yabye imana wa mbere umwana wa mbere umwana wa gatatu umwana wa kane n'ose bamufashe ahitamo kwijyana mu cyuzi yarage kwiyahura nta nubwo ari cyo gisubizo cy'ibyo bibazo yari afite muri abo bagabo bose bane habuze n'umwe sinzi impamvu agaragara mu yahura cyane kayonza se oya n'ahandi bari yahura sinzi impamvu ahandi batiyahura kayonza ze nkuru twagiye tuvuga hari ubushakashatsi bwa dekorera ndi ndabona ahangaha ngo uburyo ngo abantu ngo bafite inzara cyane abiba nabyo turaza kubigarukaho bino bintu byo mu muryango abantu bareke ku mitwaro y'umuryango bareke ku mitwaro y'inzego zibanze sibyo urifata ukabyara umwana umwe babiri batatu bane batanu nta mugabo nako umugabo uramufite rega yo tuvuga umugabo tuvuga umugabo mwasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko isura kubyara abana isura ajya kubyara abana amashuri arahenze kandi abantu benshi bagaragaraho kino kibazo cyo kubyara abana benshi badashoboye kurera ni abantu bakene bari mu nzira y'ubukene uko ubyara abana benshi urimo urishyira mu bibazo bikomeye kubatunga bizakunanira kubigisha bikunanire kugira ngo utebe bikunanire baze bajya mu muhanda baba bamarine ejo baze bakuhitane uko bizagenda nibura nta bushobozi ufite bwo kurera abana nibura nta bushobozi ufite bwo ushobora kubyara umwana umwe wenyine kwanza wewe banza wihereho wowe urihagije uri hano kuri iyi si ufite akazi runaka ntumbaze iyo wikoreye isuzuma ukwezi kugashira ubu usevinze angahe ku buryo bavuga ngo aya ngahe mbaye mbana n'umugabo cyangwa mfite umwana cyangwa undi muntu umwe mu buzima bwanjye twabaho kandi ubwo mbere yuko ujya gutekereza uhirahira mbere yuko ujya guhirahira umubiri ukujyana mu biri ibyo bintu umubiri umubiri wundi akagombye kugushuka bitewe n'uko umufuka uhagaze erega abudu ntago uhura n'umuntu mu nzira ngo mubisikane ngo indijyemo cyangwa ngo utere inda reka hari igikorwa runaka muba mwakoze kandi mwese mwishimye kiriya gikorwa wagombye kugikora mbere yuko utekereza ngo haramutse habaye ikibazo iki n'iki nakitwaramo gute icyo ni kimwe niba nta bushobozi ufite ku kigo nderabuzima bagufasha ku buryo ugomba kuringaniza urubyaro rwose nta kibazo na kimwe ufite ibyo bintu kwihangana niba byarakunaniye umuntu ukagenda ukisanzura urumva ni byiza rero mbere y'uko ugetekereza ibintu byo kubyara ujya kwihisha muri ibyo abantu bose ni abantu umubiri uba ukora ariko gerageza ujye muri wonapo genza bikugisha ugeyo kuringaniza urubyaro byo kuringaniza urubyaro none warwa arabakobwa arije nshobora kugura na mukobwa nkavuga nta sikose kuri umukobwa nkambona ubuzima bwawe ari buke cyane nta hantu kuri amafaranga yo kubaho muri uyu mujyi wa Kigali nk'ubugizi byawe ugatwara nk'inda ubuze ngo igitambaro mujyi cyangwa imyaka yose mfite ko ntarabyara ntarakubwira ngo azabyara abana ngo abite bahare rero njye ngo umva nkubwire ni se wowe nirihe banga ukoresha kugira ngo nibura ujye uryigisha na bagenzi bawe ngo buri muntu wese amenye ibye
Harerimana ayo mazina ngo za Harerimana hatunga imana ibyo byari bya kera Harerimana ngo yatewe umwana iyo yavugeze ku isi imana namurera uziko iryo zina muhanda buriye binzerere zina abana uziko iryo zina bibeshye kwa ryita umwana muri iminsi bataryandika ntibashobora kuryandika mwite neza amazina yiko afite icyizere cy'ejo hazaza reka ngo ku museke wa anje hatangira imana kabisa Mwana tumure mu rutsiro bavuga bato umubyeyi yaguye mu mugezi umwana yarahetse araruhama ni mwiranitse ku museke urumva umubyeyi waruhetse umwana w'amezi atandatu yaguye mu mugezi umwana araruhama rapfa muka muganga Solange myaka 34 wo mu murenge wa Mukura akagari ka Kagano ni mu mudugudu wa Kazizi mu murenge wa Rutsiro nyeri mu karere ka Rutsiro yakoreye impanuka mu mugezi wa Ndaba Ndaba dore Ndaba dore harado urumva Ndaba Hana ni marina rwa rutare Rwanda nyine ndaba arabona aya mazi muri yabone yangaye amanuka kuri rutare hari Rwanda ba urona rya ryashyamba rya handi ako nabonye ndaba barubatse ikiraro noneho nta kiraro gihari barakyashize kiraro rero ndo tujya karonge narakibonye nyine kiraro gihari ni cyamazi ari ku rutare Rwanda barwo rurahari hanyuma rero umuseke dukeshi inkuru wamenye makuru ko kumugoroba ku cyumweru tajya kabiri ahagana isamwe n'igice mu murenge wa Mukura haguye imvura nyinshi cyane Uyu mubyeyi yaravuye mu mudugudu wa Kabacuzi ashaka kwambuka umugezi ngaje mu mudugudu wa Kazizi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kagano Gahama Patrick yabwiye umuseke ko uyu mubyeyi yabanje gutabaza abaturanyi ariko basanga umwana wiyitabye Imana. Yagize ati yashatse kwambuka yambutse umuvumba uramukubita ahetse umwana akigwa mu mugezi umwana arajijuka ahita agenda ayo mazi afite imbaraga zikomeye. Uyu mugore ngo yabashije kwambuka ajya kubwira abaturanyi ngo baze bamufashe gukuramo umwana ati natwe baraduhamagara tuza gushakisha turamubona mu masaha y'isaa tatu z'ijoro ngo byari nijoro cyane uyu muyobozi avuga ko uyu mubyeyi nawe yabanje kujyanwa ku kigo nderabuzima cya Rugabano mu karere ka Karongi kugira ngo abanze avurwe kuko yari yakomeretse amakuru avuga ko uruhinja rwashyinguwe ku munsi w'ejo akonde Jwendera buzima cyaro gabano hara hasi. Baraga nyinshi cyane. Urugabano ruhaze? Eh rugabano ndabona. Eh hano haha ndi hasi aha ndi. Hemo dokaze hagara bakajya kurya burusheti za maki. Ndabona hara rugabano. Muri Karongi. Karongi. Cyacyayi cyambere kwize nawo kinaho. Hmm? Cyacyayi. Cyacyayi. Cyayi cyambere. Cyambere. Eh rugabano rugabano ti company factory hariyo n'uruganda rukora hariya. Eh hariyo uruganda hariya kabisa. Rugabano ti factory company. Eh hariya ruriyo kabisa. Uruganda rw'icyayi rundi mperuka narubonye igicumbi hari dufite icyayi cyambere cyo kumurinda w'intware hari dufite icyayi cyambere ku isi kabisa rwo ngo nta twana bijya impaka no kugeze tumwihanganishe ariko amazi abantu bitondera amazi ntukabone ngo amazi ari make ngo ugiye kuyambuka ntibishoboka bajye bagerageza bace mu nzira zabugenewe bace mu nzira zabugenewe rwose mujye mugerageza mu nzira zabugenewe niba hari ahantu ubantu bambukira inzego zibanze mujye mukorana bya hafi n'abaturage kugira ngo mubashyire ibiti nibura bambukiraho ugasanga ahantu bashyize ibiti bibiri ntabwo biriya bintu ari byiza mujye mukora neza mukora akantu abantu bambukiraho bisanzuye ku buryo badashobora guhura n'impanuka kugira ngo babe bagwa mu mazi dusuhuza abantu bose aho twereka ko turi kumwe cyane dusuhuza umutano mitwa Jean Damascene ndayiringiye dukurikiye kuri YouTube channel yacu ati ndabakurikiye ndi Zambia Zambia adukurikiye ari Zambia gusaka hari ya Zambia kabisa Zambia ubusi yabaye mudugudu kuri YouTube cano ushobora no kuba uri muri Amerika ukadukurikira Jean Damascene ati suhuza tewe ndamukije cyane dusuza abantu bo muri Zambia Zambia kabisa uzatubwire ibyeza biriyo n'ibiye ngo tuze guhaha abantu bo muri Zambia biragurika cyangwa birahenze nk'ano muri capitale arumva dusuhuza umutaramu PR wa Kareka Kayonza aradukurikiye Pierre Kayonza nini? Pierre wa Kareka Kayonza. Yitwa nde? Bamwita Manzi. Manzi. Kabisa abadukurikiye cyane. Eh. Eh, dusuze umutaramu witwa Ntambara Garcia. Gracien Ntambara aradukurikiye cyane. Wa mutipe w'igisenyi nda mubonye online. Eh. Wo igisenyi handi hari muri Zambuga gari. Ndako yitwa Ananias, witwa Dugu yitwa Ananias ahereye iburasirazo mu Kareka Kayonza. Naradukurikiye. Aba nta ntaho badukurikiye n'abantu babagabo cyane. Akuruzi gukora ikiganiro ukurikiye n'abantu bari byiza. Ntako bisa. Ntako bisa rwose niba tuba tugomba kabisa kubasuza nawe dukurikiye. Ngo dusuza n'igiti bagare kabo yitwa Ntambara Gracia twamusuje cyane. Biba ari ibintu byiza cyane. Hanyuma rero tujye kwerekeza mu karere ka Muhanga habaye ibara wa muvandimwe. Habaye ibara Muhanga. Muhanga City. Muhanga. Akarere k'Umuganda Kigali. Umugabo arakekwa kwita kinyamaswa umugore we. Nawe bamaze kumurasa uyu mugabo. Aramurashe.
nitamba Gilbert washinjwaga kwica umugore we amakasijwe sakamwica ngo yashatse kurwanya inzego z'umutekano akoresheje umuhoro ziramurasa nitamba Gilbert imyaka 34 yavuko yaratuye mudugudu wa Kabuga kagari ka Kavumu ni munenge w'abacuzi ashinjwa kwica umugore we Mukamwiza Charlotte w'imyaka 33 yavuko amucinjose ayo mahano yabaye mu ijoro ryo kwa 13 nzendikira kuyambira kwakira uyu mwaka bamwe mu batoranyi banyakwigendera bavuga ko umugore yashinjaga umugabo kumuca inyuma buri gihe bakavuga ko ijoro amwicamo amakuru yari yacicikanye mu mudugudu ko yafatiwe mu rugo rw'undi mugabo mugenzi we baramukubita arakomereka bakavuga ko Mukamwiza Charlotte yashatse kubimubaza umugabo ararakara afata icupa ararimo kubita mu mutwe yitura hasi bavuga ko nitamba yese afata ibice by'amacupa amukata ijosi kugeza avuye mu mwuka umwe yagize ati twarahuriye dusanga yikingiranye mu nzu iwe numurambo arimo ariho yawushyize akomeza agira ati gusa mu kanya gato cyane twumvise isasu rivuga tuhageze abari hafi batubwira ko yashatse kurwanya inzego z'umutekano ziramurasa ariko umva nkubwira ushatse wanarekeraho iyo nkuru warekeraho ngaho uranditse ku musiki warekeraho hari abantu bafite imitima ya kinyamaswa mana iyi si koko iyi si koko no ibyo kuhubyaye nibyo kumuntu yahira yavuga bati se inzego z'umutekano zamurasi iki umuntu usanze amaze kwica umugore we kinyamaswa abonye ndi umuntu aho ngaho hafa aho ngaho urwego rw'umutekano uze kumufata urumva ko yarubabarira we bagombaga kwitabara cyane abantu bafite imitima ya kinyamaswa iyi si ya kinyamaswa iyi si byagenze bite iyi si yaranduye iyi si yameze amenyo yameze amabwene yameze musitsa yameze imvi iyi si irashaje kabisa akibaza umugore wawe mwasezeranye mwakundanye mwabwiye ya magambo y'urukundo mwararanaga mu buriri bumwe abantu muri iminsi babaye ibihazaye n'abantu babaka abantu muri iyi minsi abantu bahindutse ariko ibibazo bagufatiye mu rugo rw'abandi nta nubwo utuje umugore ashatse kubikubazaho uhise ufata icyemezo nk'icyo kigahitse ngo waramufatiye mu rugo rw'abandi yaba ugiye guca inyuma baramufatiye mu rugo rw'undi mugabo ibi bintu mana y'isi n'ijuru aya makimbirane mu miryango ya hato na hato izi ngo none se uzabona n'umuntu nakora amakosa ntuvuge ariko ibaze bamufata already amaze gukora ikosa ryo guca inyuma uwo bashakanye natangira kuyimubazaho ati nkakurangiza natangiye kuyimubazaho ati kuyimubazaho amukubita icupa mu mutwe umudamu yikubita hasi icupa rirajanjagurika afata ibice by'icupa arangije aramukata amukata ijosi abona inzego z'umutekano zihageze ati namwe nkabarangiza ariko burya umuntu ufite imbunda my friend twumvikane icyo uzaba wakoze cyose urwego rw'umutekano rukakugeraho rufite igikoresho ugaherahera kwitoraguza ibuye hariya ugaherahera kwifatisha igikoresho cya gakondo hariya urwegera ubu bari batanye abana babiri itegeko rirabibemerera bamaze gushyingurwa umugore n'umugabo bari bafitanye abana babiri ibi bintu nahoze mbibona no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ejo bundi muri Musanze naho byageze gutya inzego z'imitekano zifata umuntu urumva nawe ashaka kuzirwanya ngo ukekwa kwa gucuza ibiyobyabwenge ziramurasa mbona abaturage babacukura muri biriya birombe by'intwaro mbona bigaragambije ariko umuvugizi wa polisi yarababwiye ati nta gihe urwego rw'umutekano ruzahirahira kubihanganira mu gihe mushaka kurwanya ariko se umuntu arifata akajya kurwanya umuntu ufite imbunda urabizi ni umunyabyaha urajya kurwanya umuntu reba nk'uyu nguyu yari amaze kwica umuntu ako kanya ku bugome bwo bw'indangakamera ntaze no kugira yazana n'umuhoro akwegera ugakuvuga ngo urahagaze ufite imbunda icya mbere cy'urwego rw'umutekano ntirwakwiruka bibaze rwirutse waba none iyo yaba iyo nkuru yaba ikimomo kuruje ibindi byose ibibazo kabisa bagomba kuko bashoboye bakihagararaho uwo muntu bakamucakira ashaka gufata umuhoro gutyo akabakanga bakiruka cyangwa se akabasaka ashaka no kubicara arabikora agahita avumbika agatoroka ngaye nguko rero rusizi ikiganiro ni imvano y'ibivugwa ni ubwo nyine umenyera amakuru menshi izuba tv mu bitangazamakuru bitandukanye ya mbere ku isi
twega dusoma inkuru mu itangazamakuru itandukanye tugasesengura nangwe tukaza kuba umwanya mukaza kuduhamagara twerekeza Rusizi abantu bane baguye mu mpanuka y'amanuka ya mbere asumvise kuva kwa kangaha imodoka y'imbangukiragutabara ifite plaque JR 134R yo mu kigo nderabuzima cya Nyabitimbo yakoze impanuka abantu bane bahita bitaba Imana abandi bari barakomereka bikomeye amakuru yatanzwe n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Rene Irere avuga ko iyi modoka yakoreye impanuka mu Murenge wa Nyakabuye akagari ka Kazivo ka Kiziho ni umudugudu wa Bunyenyeri mu masaha ya mu gitondo ya Bunyerere na ikaba yaravaga ku bitaro bya Mibirizi aho yaryanye umurwayi isubira Nyabitimbo mu bantu bane bitabye Imana harimo abaganga babiri umwana w'umuganga wakomeretse hamwe n'umukozi we uyu muganga waburiye umwana n'umukozi muri impanuka yakomeretse n'umutoferi nawe yarakomeretse bikomeye abitabye Imana bahise bajyanwa ku burukiro bw'ibitaro abakomeretse bajyanwa kwa muganga kugira ngo bitabweho kugira ngo abashe rero kubakuramo habayeho gutema imodoka kuko impanuka yari ikomeye cyane wayibonye yarangiritse SSP Irere yasobanuye ko hataye samenyekana icyateye impanuka kuko imodoka yari yahirimye muri metero 450 z'ubujyakuzimu igwa mugezi wa Murundu SSP rero atanga ubutumwa ko abantu batwara ibinyabiziga bakwiye kugenda mu muhanda bitonze kugira ngo badahitana ubuzima bwabo batwaye abashoferi kandi bagirwa inama yo kudatwara ibinyabiziga bananiwe cyangwa banywe ibisindisha kuko biri mu bitera impanuka reka nkubwire burya abashoferi bakora akazi gakomeye umushoferi uramubyutsa saa 9 z'ijoro ngo tugende buri bose mukagenda mujye mu nama iyo ngiyo akirirwaho ngaho mukaza kuvayo mu masaha y'umugoroba atarayasinziriye murabyumva akasinzira mu modoka haje umuntu abari imbere bari mu modoka ukabona umuntu yitwa buri imodoka zitwarwa n'Imana nabivumbuye umuntu arasinzira ibimo kilometero 2 atwaye imodoka rwose asinziriye akaza kwicura ageze iyo ngiyo nagashidukira mu muhanda hagati ubona ko ari ikibazo kibaye bajya bagerageza abashoferi baruhuke uri muhanda se ntabwo twari ariko abaturage numvishe harimo no kuvuga bati babivuge kuri radio y'igihugu bavuga bati imihanda ya hano nayo ni mibi imihanda ya hano ni mibi ati kuko ni imodoka ihageze mari nzima hano muri Rusizi imihanda ihageze imodoka ihageze n'ubundi irangirika ibaze kumanuka metro 400 z'ubuhaname hasi ngenda yigera nyine zibujyakuzimo abaturage bavuga bati n'imihanda ikibazo cy'imihanda hano kimeze nabi cyane urumva imodoka nageze yabaye abaturage bayibonye kuba hageze n'urukoka naho Imana bayibonye bamwe bagiye guhinga mu gitondo niko bumvisha umushoferi arimo ataka ubwo yari yahagurutse ryare ntabwo bazi ngo yakoze impanuka ryare se byari mu saa 12 nyine za mu gitondo urumva babonye ko bagiye kubona abona kiriya kintu cyo hejuru kimwe cya ambulance kimwe batwara abantu brancard yahagamye ahantu ku giti hejuru ku nzira ubwo bareba hasi baraje baravuga bati ibyo ari byo byose brancard bisobanuye ko bati banabona ahantu yagiye yiceka gutya ku mukoki gutya imana bagiye kubona abona iragera hasi hasi mu mubare hasi hasi kuko hano harimo umugezi hano hasi hano harimo akagezi yaguyemo urugendo basanga shoferi yacitse amaguru niwe urimo uratabaza urimo uvuze induru impanuka ni imwe mu mpanuka zikomeye cyane yabereye hariya iya mbere atsibwo yasubiye inyuma yari irimo izamuka igira isubira inyuma ibura feri isubira inyuma ibura kontorori ihita imanuka mu mana ni impanuka zikomeye cyane twihanganishe ababuriye baba muri impanuka nta kundi reka rero twerekeze kuri iyi nkuru ivuga ko perezida wa Guinea Equatorial yakomeje gushyirwa mu bitangazamakuru bitandukanye perezida w'imyaka 80 arashaka guhatana indi manda ya gatandatu yarakubwiraga arashaka kwiyamamaza perezida Teodoro Obianga Nguema Mbasogo wategetse Guinea Equatorial mu myaka 43 arashaka kwiyamamaza kuyobora iki gihugu mu yindi manda ya gatandatu igihe cyose perezida Obiang yagiye yiyamamaza ku mwanya wa perezida wa repubulika y'icyo gihugu ngo nta na rimwe yatowe ku majwi ari munsi ya 93% bamutora ku bwiganze bw'amajwi ari hejuru umuhungu we witwa Teodoro Nguema Obiang Mangwe bakunze kwita Teodorine aho muri Guinea Equatorial niwe visi perezida w'icyo gihugu umuhungu ubwo nane uzaba perezida namusimbura muzehe cyane ntuzasimbura muzehe kabisa wabonye musaza
Sasa ejo ndi twamuvugagaho Perezida Teodoro Obiang Nguema Mbosoka ubu afite imyaka 18 y'amavuko niwe perezida wa mbere watayise igihugu ni nawe perezida ufite imyaka myinshi kwisi Buriyasa eh gusa ngo nubwo amaze imyaka 23 ategekaga ineko Equatoriale ntarashaka kurekura ubutegetsi ngabe yanabusimburwa abe yiburanasimburwa n'umuhungu we ubu wungirije ubu niwe vice perezida umuhungu abinyuze ku rubuga rwa Twitter Teodoro Nguema Obiang umuhungu wa perezida Teodoro Obiang Nguema Mbosoka yavuze ko igituma se akiyamariza imanda ya gatandatu yagize ati kubera ubunyangamugayo bwe imiyoborere ye ubunararibonye bwe mu bya politiki ishaka ari ku butegetsi ryahisemo ko ryakongera kandi hagara mu matora hajya hari ahari ariko muramukunda n'ubundi mutora kugira cyane cyane gatatu kwijana ariye ntuza demokarasi akuburiye tandana ntuza ndayikunda wose ariyo demokarasi abaturage baramukunda ubundi muri Afurika Muri Afurika rwose biragoranye. Ukunda demokarasi ko abaturage bamukunda ariko harimo abatumva ukuntu umuntu afata ubushize twasomaga inkuru ye avuga ko igihugu cye ari ikigo ari igihugu kiganjemo ruswa ya mbere nyinshi ku isi. No matora ye hatabwo gwerekanye ubutegetsi. No matora ye barimo za ruswa gaje. Kandi bugerekanye mu maho. Ku bwiganze bw'amajwi. Urumva? Nubwo ari ikibazo dufite muri Afurika rero. Kuko rwo abaturage bamwe baravuga abatutegetsi. Umva nkubwire. Umva nkubwire. Mu gihe ishyaka rikiri ku butegetsi. Ritageze gutya ngo rivuge bati rwenda namwe mashyiramwe andi mashyaka tubaremere. Tubaremere ku butegetsi namwe mu mutegekeho. Ntago waritsinda. Niyo wabumeze ute. Ishyaka riri ku butegetsi. Ntushobora guhirahirura ngo raritsinda. Cyaracyari kibazo rero. Ako ntuza kenye ukuntu ihererekanye ubutegetsi buri ndayikunda. Kenya barishimye abantu, Kenya baravuze. Ndayikunda pe. Tanzania. Ihererekanye ubutegetsi. Perezida uvuyeho manda zirangiye agomba kuva hagati. Yigendera. Akajya kwihingira itabi n'ibigori. Akabantu bari baje bati kimwe mu bintu bituma abantu batava muri Afurika nuko abenshi babarije abaturage ibintu ugasanga ntago iyo mihigo barijije bamwe bayikoze. Abandi ugasanga nuko byo ari benshi. Reka ta. Abenshi baguma ku butegetsi nanone bakavuga bati nituramuka tuburekuye itegeko rizatureba badufunge kutwakiri kutwagiriza ibyaha by'intambara harya sinzi umuhanzi yigeze kuririmba niba ari mu cye gihugu ugeze kuririmba ngo intare ishaje uwo muhanzi wese wamuta muri yombi koko ngasaga naremba perezida umaze igihe kinini cyane yarifatira ngo intare ishaje isaze yanduranye muri iyo ndirimbo wowe fata aho mbivugaga perezida yabigwe n'iki arwo yamuvuzemo zose nabo kwa mureka aho bishu haya muri iyo ndirimbo perezida ngo yaramaze gihe yararambiranye umuhanzi ariko ze abaturage bavuga ko perezida arambiranye gute umuturage afite amashanyarazi afite ibikorwa remezo arashaka kwiyamamaza se bamutore urumva umuhanzi yaririmbye nk'intare ishaje bahita bamuta muri yo isaze yanduranye ayo magambo ari muri iyo ndirimbo ngo yavugaga perezida byanga bikunda ngo byanga bikunda baramuta muri yo Ambara munna mukatira ndetse. Ega president n'umuntu ukomeye. Ubundi umuntu wese iri ku yego. Bara bahanze ngo harugo babone ibintu byagize bakanyuza mu butumwa bagira ngo batange gutuma. Bakabicisha mu mbwanza bakazimiza. Ngintari soje we isaza yandura mutaje. Ukumva uko bagira ko ubuze. Bamutaye muri yo. Mu Rwanda ko baririmba hari aba bahanze baririmba twatubona gutwika yangiye aho ngiye nyimi yangiye yo. Ntuhita umenya ibintu baririmbye. Hanyuma n'ibindi bitishije guhara. Ayo mutu uyu mu president ari mu president bashaje bafite imyaka myinshi kwisi. Cyane urundi mutege undi mu president ufite imyaka myinshi. Hari Museveni afite ingana. Aya Museveni agarageza kuri imyaka ingana gutya. Aha Museveni azari 70. Rese nze murebe Museveni wari. Ayibona ari 70. Ayibonye. Imyaka ya Museveni. Aha Museveni aracyari muto. Acyari muto. Nyine. Koko nta bese no bivuga gute. Ni muto. Museveni afite imyaka myinshi. Ni muto ariko Museveni. Bashaje. Imyaka 70 imyaka 70 nawe ubushaje aya ntabwo ubushaje imyaka 70 uyifite nta uwa washaje cyane kandi ariko ubundi reka nkubwire ubundi ari imyaka ya pasi iteganywa n'itegeko urayize imyaka iteganywa n'itegeko ariko ibihugu bitaba aba ahubwo bahita bashyiraho icyo bita iki kugira itegeko nshinga Museveni wa Uganda afite reka nzakubwira imyaka afite Museveni Uganda afite imyaka 78 urumva nawe yarashaje urumva nawe tuzakora urutonde rwa 78 tuzakora urutonde rw'abaperezida bafite ku myaka y'ubukure urumva nimba perezida bashaje kandi nawe yagiye kinini cyane Uganda nawe yabaye igihe kinini siko navuze ari umutegetsi ari umuyobozi cyane hanyuma reka tuvuge kuri nkundura ni intambara y'amagambo icyo bita intambara y'amagambo ya Twitter Elon Musk yateranya amagambo n'abayobozi ba Ukraine barimo Zelensky kuri Twitter
umuyobozi mukuru wa sosiyete ya Tesla Elon Musk umukire cyane ukomeye no umukire cyane afite amafaranga yateranye amagambo n'abayobozi bakuru muri Ukraine barimo President Vladimir Zelensky nyuma yo gutanga igitekerezo cy'uburyo yumva Ukraine n'Urusiya byakumvikana bagahagarika intambara. Elon Musk amyuze kuri Twitter kizaho uburyo bwo gutora ngo abamukurikira bagaragaze niba bashyigikiye igitekerezo cy'uburyo Ukraine n'Urusiya byakemura amakimbirane bamaze imizi. Yavuze ko we yumva abaturage ba Ukraine bakwemererwa gutora bagaragaza niba bashyigikiye ko Urusiya bugumana duce bumaze kwiyomekaho twa Ukraine intambara igahagara. Musk yasabye abamukurikirana gutora ariko agaragaza ko we abona nubundi Ukraine shobora idashobora gutsinda bityo kaho kugira ngo hafe abantu benshi byakurwa hakirikare intambara igahagara. Mu batoye bagaragaza aho bahagaze 36.8% niwe bemeranyije na Musk mu gihe 63.7% berekanye ko batabyumva kimwe nawe. Numva abandi 36% urumva imibare igaragaza ko bamunenze bavuze baterana Musk yitegereje ntabwo tuyishyigiki kurundi ruhande wagishyigikira kugira ngo intambara irangire muri kara gace. Abantu bagomba gutora bemera niba uduce twafashwe n'Uburusiya twagomba kugumana kuri intambara igahagara batugumana se kubera iki ntabwo nari tora iryo tegeko nanjye. Iryo tora kuri Twitter n'ibitekerezo byakizweho byateje uburakari benshi mu bayobozi by'umwereko muri Ukraine. Perezida Zelensky uramubona nawe yahise anyuza kuri Twitter ubundi buryo bwo gutora abaza bamushyigikiye ati Elon Musk urumva mushyigikiye ni uwuhe nushyigikiye Ukraine cyangwa nushyigikiye Uburusi? Ibyavuye mu matora ya Zelensky bingana 85% Zelensky yashyigikiwe Nabonye perezida w'Urusiya arimo gutabaza ahamagarira abavuye inkera gutabara zo muri kiriya gihugu ngo zize mu gisirikare ngo zigaruke abahe imyitozo make mikeye ntaki intambara abantu baravuga ko izasiga ubukene cyane intambara ikomeje gutya siko nta gahunda ifite guhagarara. Wa muhungu se wa wundi ugiye ushumura intare mu mujyi we waramwumvishe igikorwa cye yavuze nta perezida kuri ayo pose ngira ahubwo biriya bintu narabishatse ndabira amavideo narabivuze menya ari ibihuho. Oya yarabivuze kuko ngiye wowe yarabivuye narabishatse kumbe ngo nanyambaga ndayashaka narabishatse ndabibona ngiye narabivuze rwose kandi nigeze mbiha agaciro none se ntuza byavuze urabyibuka ahamagarira abaturage kuza ku rugamba inkera gutabara zo muri kara gace ni intambara ikomeje guteza ibibazo nk'abantu mwe ibihugu bitandukanye birarwana ngaho inzovu zirwa n'ibyatsi birahanije karire. Ubu ngo ibiciro bya petrol byagaze abantu tumeze nabuzima kubera intambara y'Urusiya na Ukraine. Kandi intambara idateze guhagarara. Intambara irimo politiki nyinshi. Iyisi nyinshi. Iyisi ndakubwiza ukuri. Uko wari uzi kiriya gihugu cy'Urusiya. Uko wari ukize dutangira ahangaha uvuze uti isi ni danje. Ora muntu agiye kuva ku butegetsi akiri umwana. Intambara z'urudaca. Indwara z'ibyorezo. Ariko intambara ziterwa n'abantu nizo ndwara z'ibyorezo zivugwa n'abantu bazitera byose ni bo n'abahanga muri Burkina Faso. Ubu ufite ubutegetsi bamwita Captain Ibrahim Traore yafashe ubutegetsi. Abaturage bamusabye gushyira ibintu mu buryo baramubwira bati kimwe mu bintu ugomba kurwanya harimo n'abiyitirira iyi mitwe yiyitirira idini ya Kiyisilamu. Aravuga ati ikindi ugomba kugira ni uburyo umuturage agomba kubaho. Ati kandi ikindi ugomba gukora ni uko agomba kujya ubutegetsi hakavaho inzibacyuho. Abaturage babimusabye bagomba kuba amatora. Kapiteni Traore uramusabye namutwerekeye aho wamubonye cyari muto yicaye mu ntebe kabisa cyari muto basirikare bambaye ntuze hariya biriya bagenda ntuze biri nyese abita maske biyambara maso kibita kinenje bakinenja musore muto cyane Traore uwo yahiritseho yamaze kugenda ahubwo yagosoka akore baratera kudeta ariko nakiri muto cyane muto kabisa ati bitewe n'ibintu ukora we perezida
lietona coronel bara muri taragenda na yero musirikare jana mwifurishisha ni hirwe ya mukubise kabisa bindi byo bita kugukubita ukoresheje intwaro eh yera mukubise ramu jamu gati sandaji tende tahe sigara no tegetse mu mahoro ese ngubari umukuru kw'Imana ariko mbizi ukuri abantu benshi burani mu mvu nibwo giburayi binenga Afrika iburayi na gusora kubona kangi ntaje gukibura shora kubona mu kudeta imeze gutyo ariko hari nibindi bihugu byo muri Afrika utahirahira hari ibindi bihugu byo muri Afrika utahirahira kuri kudeta igisirikare cy'Afrika bakinenga ngo nuvuga ngo icyo bashaka baragikura ibaza ariko uri adamimba yarafite ubutegetsi byo ntaga ari igisirikare cyose Afrika bejana Afrika igizwe n'ibigo 58 ngaho cyo mu gihe cyo aho usanga ntaga ari Afrika gifite ububasha umva gifite ububasha wo kuri cyo ntaga ari ahantu hose ntaga ari ahantu hose igisirikare cyo byabwo gifite cyo gifite mu Afrika gifite igisirikare cyo ububasha none kidafite ububasha kidagira ari ubwo batuye itegeko nshinga eh usigye ari ubwo batuye itegeko nshinga ahantu zi usi ukuri mu bihugu byatuye itegeko kiguzi bifite itegeko nshinga umva hari ibihugu bya Afrika nibyo nkubwira ibintu birahari baba baturage ibihugu byatuye itegeko nshinga baturage bati baba baturage baba basirikare bacyo batahirahira bajya batekereza ikintu bita kudeta ibyo ndabizi nyine ko bihari ibyo bihugu birahari ibyo bihugu birahari ibyo nibihagije hari uko ibihugu byariyubatse byarashyizeho umurongo bigomba kugenderaho w'igisirikare cy'igihugu n'abaturage b'igihugu n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu bikuzanya bigateza abaturage imbere hanyuma ura musore na dushakira documentaire ya uyu musore documentary ivuga yakozwe na kamarade yakozwe na kamarade ku mugoroba eh yarayikoze mu makuru tumurebeho turewe kumbi bigwi bya captain Tilaure capitaine Ibrahim ako capitaine wafashe ubutegetsi muri Burkina Faso capitaine akubita ba general shyira hara hasi numva turewe uyu musore ubundi arangwa n'iki ibigwi bye nibihe reka mushyire mu tumire turagaruka mu kanya twerekeza inyamasheke Captain Ibrahim Traore ubundi ukuriye agatsiko ka gisirikare kafashe ubutegetsi muri Burkina Faso kuri uyu wa gatanu no kuvuga kwa gatanu w'icyumweru gishize ni nayo umutegetsi w'iki gihugu ukiri muto kurusha abandi muri aka karere k'uburengerazuba bwa Afrika Traore ni umusirikare umenyereye intambara wagiye buhoro buhoro anenga ubutegetsi bwo yahiritse ku butegetsi avuga yuko afite ingamba zidatanga umusaruro mu kurwanya imitwe ya Islamic State ndetse na Al-Qaeda Captain Traore kwa gatanu w'icyumweru gishize nkuko tumaze kubivuga yahiritse Lieutenant Colonel Paul Henri Damiba iba kudeta ya kabiri muri uyu mwaka muri Burkina Faso ishobora gukerereza inzibacyuho yo guha ubutegetsi abasivile Traore w'imyaka 34 yatangiye igisirikare mu 2009 aho yabaye mu mitwe y'ingabo itandukanye irwana intambara mu burasirazuba bw'amajyaruguru ya Burkina Faso muri Mutarama yari mu basirikare bafashije Damiba guhirika ubutegetsi bwa Perezida Roch Marc Christian Kabore watowe mu nzira ya demokarasi ariko amezi umunani nyuma yabwo habaye kutumvikana mu gatsiko ka gisirikare kazwi nka Mouvement Patriotique pour la Sauvegarde et la Restauration uburyo butandukanye bwakoreshejwe na Damiba n'ubutegetsi bwe bw'inzibacyuho burimo gukaza igisirikare gushyiraho abategetsi ba gisivile mu ntara zirimo urugomo rukabije ndetse no gukaza ibitero mu majyaruguru n'uburasirazuba ariko ngo byananiwe kunesha ibitero by'imitwe y'inyeshyamba ku basivile ndetse no ku basirikare ikigo cyitwa ACLED Info gikora ubusesenguzi bw'amakuru kivuga ko Burkina Faso yasimbuye umuturanyi wayo Mali mu kuba izingiro ry'ubugizi bwa nabi muri uyu mwaka ibyateye imyigaragambyo isaba kwegura kwa Damiba kuva mu 2015 haba kudeta yatumye bahita basesa umutwe w'ingabo zidasanzwe gisirikare cya Burkina Faso cyugarijwe n'urwikekwe ndetse no kutishimira uko ibintu bimeze ubushake mu ngabo bwaragabanutse kubera ibitero bihoraho kandi bikaze by'inyeshyamba n'uburyo bukeya bwa gisirikare bwo kwirwanaho cyane cyane mu bice byegereye imipaka Kapiteni Traore agifata ubutegetsi hahise haba intambara y'amagambo hagati y'uruhande rwe n'urwa Lieutenant Colonel Damiba bituma haba ubwoba bw'intambara yo kurwanira ubutegetsi gusa ku cyumweru byatangajwe ko Damiba yeguye biha umwanya Traore wo kugenzura ubutegetsi ndetse no kuyobora igisirikare cyugarijwe n'inyeshyamba mu gice kinini cy'igihugu na karere ka Sahel muri rusange reka noneho tugaruke ku buzima nyirizina bwa Traore uyu Kapiteni Traore yavutse mu 1988 atangirira amashuri ye ahitwa
Ibondo Kai umujyi wo mu burengerazuba bw'igihugu mu ntara ya Muhon nyuma yerekeje mu mujyi wa kabiri w'igihugu witwa Bobo Dioulasso kwiga amashuri yisumbuye ageze aha mu mashuri yisumbuye Traore yarazwe nk'umusore ucecetse ariko umuhanga cyane ishyiramwe ry'abanyeshuri b'abayisilamu rya Burkina Faso ryitwa AEMB naryo rivuga ko Traore yari umusore muto utuje cyane mu 2006 Traore yagiye kwiga muri Université Joseph Kizelbo umurwa mukuru wa Gatugu aho yarangije afite amanota ikirenga mu 2009 nibwo yinjiye mu gisirikare hashize imyaka 2 atazamurwa bwa mbere mu ntera yakoze kandi amahugurwa yo kurashisha intwaro za muzinga muri Maroc nyuma yahise yoherezwa mu ngabo zirashisha intwaro ziremereye mu karere ka Kaya hagati mu gihugu hanyuma mu 2014 nibwo yaje guhabwa ipeti rya Lietona nyuma uyu musirikare yagiye mu ngabo za Runi ziri mu butumwa muri Mali zizwi ku izina rya Minisma kandi avugwa mu ngabo zagaragaje ubutwari mu gihe cy'ibitero bikomeye by'inyeshyamba mu karere kitwa Timbuktu mu 2018 hanyuma mu 2019 Traore yarwanye mu gitero cyiswe Otapuano cyamaze amezi 7 mu burasirazuba bwa Burkina Faso yarwanye kandi mu bitero byinshi byo mu majyaruguru y'iki gihugu ibi byose bituma mu mwaka wa 2020 ahabwa ipeti rya captain ari naryo uyu munsi ariho muri werurwe uyu mwaka Traore yari umukuru w'umutwe w'ingabo zirashisha intwaro ziremereye zikorera mu gace ka Kaya kari hagati hashyira mu majyaruguru y'iki gihugu Burkina Faso ni igihugu kiri mu burengerazuba bwa Afrika kikaba kiri ku buso bwa kilometero kare 2,274 mu majyaruguru ashyira uburengerazuba hari igihugu cya Mali naho mu majyaruguru ashyira uburasirazuba hakaba igihugu cya Nigeri Benin iri mu majyepfo ashyira uburasirazuba naho igihugu gikoze urubibi mu majyepfo hakaba Togo ndetse na Ghana tutibagiwe na Cote d'Ivoire iri mu majyepfo ashyira uburengerazuba Burkina Faso ituwe n'abaturage bakabakaba 21,000,000 cyakora kuva intagondwa za kisilamu zitangiye kugaba ibitero mu burengerazuba bw'iki gihugu abaturage barenga 1,100,000 bamaze kuva mu byabo ndetse bamwe muri aba bakaba barahunze igihugu Ibrahim ni muto cyane ni muto cyane ni captain urumva kuri miliyoni zigera kuri 20 z'abaturage n'abantu benshi cyane ariko niba hari icyo agomba gukora mu myaka muri uyu mwaka kudetebyire Afrika ni danje ariko nagari bihugu byose bya Afrika Afrika ifite bimwe mu bihugu byihagazeho ndagira ngo rero twerekeze muri Nyamasheke dukomeje n'aya makuru abagabo bari bafatanywe ibiro 2,427 by'urumogi tariki 26/2022 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwafunze abagabo babiri umwe imyaka 39 n'undi imyaka 34 bakurikiranwe icyaha cyo gutundura umogi rungana n'ibiro 2,427 baruvanye mu karere ka Nyamasheke barujyanye Karongi amahe nka data bafatiwe mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Kanjongo akagari ka Kiyoga ni mudugudu wa Kabaga RIB yatangaje ko abafashwe dosiye yabo yoherejwe ubushinjacyaha ku munsi w'ejo mu gihe hadishakishwa abandi bikekwa ko bari bafatanyije kugira ngo bashyikirizwe ubutabera RIB yasabye abaturage kugira uruhare mu kurwanya abantu bahinga cyangwa batunda ibiyobyabwenge yibutsa ko itazihanganira uwo ari we wese utunda ibiyobyabwenge birimo ibihambaye nk'urumogi abafashwe baramutse bahamwiye n'icyaha cyo gutunda ibiyobyabwenge birimo urumogi bahabwa igifungo cya burundu na urufite mu mufuka arenze miliyoni 20 katarenze miliyoni 30 reka tubasubiremo ingingo hari umuntu urufite mu mufuka aya masaha tuvugana harundi urufite mu nzu urimo kurucuruza ku mabure ingingo ikureba ikugumisha mu gihome imyaka yawe y'ubuzima bwawe bwose ikaguhanisha miliyoni 20 wumva mu nyandiko no mu mibare utaraze tungaho kandi ukayashaka ukayabona atarenze miliyoni 30 ndagira ngo dushyire telefone kuri bino bintu urumogi rudacika umva abarumwa urumogi ndebera ino mifuka murayireba iyi mifuka bigaragare ko yaje mu modoka y'amakara reba ariya mifuka
barabacakiye dushimira inzego z'umutekano n'abatanze amakuru icyo ngira ngo tuganireho n'abantu kubera iki mubona biterwa n'iki kuba urumogi rudacika ese mu Rwanda hari ahantu hahinga urumogi uyu munsi igeze ahantu barakubwira ngo kagaca ariko manda nge turambiye n'abantu ba urumogi ujye kumva amasanga aho umwotsi urumogi urahumuye urumogi ruva hehe kuki rudacika aya tiye tuvugisha ukuri aba bantu baba kifashishijwe bagatanga amakuru yahantu bavuye ku rusaro kuki urumogi rudacika ibyo ngiye kubaza ariko Yesu bari baryanye Karongi yeah. Karongi nawe buri hari ya depo Karongi mwe mucuruza hehe abarucuruze Karongi ko tubona bari batwaye rwose bazanye muri sito inzego z'umutekano ko zikora ibishoboka byose ndetse n'itegeko rikaba rihari rikomeye cyane rikakaye ku buryo byageze no kugivugo cya Burundi umuntu wese ufata ni Burundi kubera urumogi rudacika kubera icyo urumogi rudacika baturage mudukurikira mubona biterwa n'iki urumogi umva nkubwire yeah. Urumogi rwavuye ku myaka 2 bagufashe ruva ku myaka 2 rugera kuri 7 ruva kuri 7 rugera ku 10 ubu rugeza ku myaka ya Burundi Burundi ano ryo gyegera ngo abantu ntago bareka kurunwa bararunwa abantu murimo rarebira mifuka umwe 2 3 4 5 6 7 8 9 10 umufuko umufite biro bingaho ngiye nibyo ngira ngo ntangabanye nkubaze kuki kuki urumogi rudacika ibintu birakomeye ndetse nitaje kurigaragaza ko ushobora katirwa Burundi hoya ni Burundi ariko ari ibintu buryo nanone nkuyu nguyu turamubonye baramufasha barafasha bari abagabo babiri ngabariya ngabariya urumva bambaye amapingu bamaze kufa ibiro bike bafite iriya mifuka bayitwaraga mu modokari zayifasha gute none kuki urumogi rudacika muvandimwe urukiga gute kandi urimo amafaranga ngenda gira ngo tuganire n'abantu badukurikiye najye dufungure telefone Gustave dufashe telefone uyifungure baduhamagare kuri 079 urabona 14 urabona bino bintu badafite ahantu babihinga runaka ruhingwa n'abandi n'abaturage none se rurimeza bakajya gusarura bakabwirwa n'ikize aho rwimeje ubajya gusarura ruhingwa n'abandi Reka twumva abaturage badukurikiye 0794134541 ushobora gukora kuri comment ku rumogi cyangwa se ukanakora comment ku zindi ngingo twaganiriye ku y'amakuru twaganiriye tubaho umwanya namwe tuganire kubera ko buri iki kiganiro mbanda y'ibivugwa n'ikiganiro kirambuye namwe tugomba kubaha umwanya mukaduha ibitekerezo byanyu nk'abantu badukurikiye mubona biterwa n'iki kubera icyo urumogi tuvuga rudacika ese hari abantu baba bafite uburyo bagukoramo cyangwa barucuruza rwihishwa bakaba batanamenyekana ese ahantu kigera uyu munsi ukumva abantu barumva urumogi bakanicecekera nuko ubuyobozi butabizi none wamo akureka kuvugisha ukuri wabona umuntu urimo kunywa urumogi ukamwisukire kubera iki tutamwisukiza aho gutanga amakuru urumva ugatanga amakuru bamara gutanga amakuru kuko mu makaritsiye menshi impamvu mbikubwira urumogi rwa kazi efe muri zagwa byori si bavuga zagwa byori na mu gisoro no kujya kugisimita ukumva ugahita ubyumva uti aya haya sha ndise ganja ntago wapfa kurwara hafasha aha ngaha ni nyamirambo wumve se none ni tano kwa nyamirambo na gisimenti ni se gisimenti kwa icyo tabyumva aka gisimenti kibaza inzego nyinshi zikigirana muri rogi mu nikigira muri rogi aka nkurumogi ye cyane kasharwa nuka ese abaturage gutanga amakuru n'ibyo bikiri hasi babanze batanya makuru y'imirima hantiri imirima hantiri none sira ira bira mifoka cyo hari urumogi ruza ruvuye hanze nta no kuvanga bahinga imirima sinzi niba hari abaruhinga kuruhinga bavuga ko ari ntuzo none se uri muravuga ngo ruva hanze uri muravuga ngo hanze ubuye rurangura kwa diru abarucuruza abana mu muziki barakafite abo izi ntuzi izi magendo zose urumogi bafashe n'urugwari ruje kugira ngo bajye kurucuruza nyine bacuruza abantu gutyo barumva urabona ngo bari baruvanye hehe barufatiye nyamashake baje Karongi wazanye Karongi hariyo depo ubwo tubona depo z'amakara tukabona depo z'ibirayi sorwa iramifuka se ngo niho yarije urumva ako buriya yo babarya runono bakagenda bakareba abantu bajya gupakururira ndagira ngo ngiye mu telefone uriya musore natubwira telefone abantu ikibazo gikomeye urasanga abana barabaye abasaza bafite imyaka 20 kubera ibiyobyabwenge Kibazo gikomeye. Rwanda rw'ejo. Ndi kwibariza abadukurikiye. Hakorwa iki kugira ngo urumogi
hatanga abaturage ni batanga makuru hakorwa iki 0794463541 abadukurikiye turabakira rwose imirongo ya telefone irafunguye uhamagara ntabwo tumuheze udukurikiye ku Zuba TV udukurikiye kuri YouTube ukaba ushaka guhamagara shiramo minute ya udahamagara kuri nimero dore ngiriri uyandike 0794463541 Gustave abantu bari he bagezeho abantu baza ubakira abadukurikiye baza ubakira umuntu wa mbere uduhamagara naduhamagara rwose duhe igitekerezo kuri 0794463541 nange madukurikiye abantu badukurikiye ntukagira ubwoba guhamagara kuri televiziyo my friend iriya mifuka yiduhamagara duhe igitekerezo niba kurikiye amakuru uvuye tukabisa ndatanga igitekerezo niba hari kibazo ushaka kubaza niba mufite ibibazo aho ngaho ibi bintu tuzo ugomba gukora uvugize n'ibyinshi nk'abanyamakuru tubwire uti twabuze amazi cy'umuriro kirashize utubwire uti twabuze umuriro ukwezi kurashize utubwire uti ariko bagomba kuzora izi serivisi niba kagira ubwoba bavandi mudukurikiye yiduhamagara bitagenda ubivuge utubwire uti mudugu datwitende kakabije kutugenzo bikomeye turashyamiranye urumva utungitorosha ahantu hose ari ibibazo tubwire abanyamakuru tufite gahunda yo kuza aho ngaho tukabareba tubwire uti ibibazo mu bigurikirane mu kagara kanaka mu murenge uyu niturugarije yuduhamagara rwose nta kibazo tuganire kuko abantu benshi badukurikiye bicekeye niyo mpamvu uriya babicekeye ariko ni ikibazo gikomeye ikibazo cy'umugi ubona gikwiye gukorwa uwe muhoro gikwiye guhabwa uwe muhoro ibibazo mufite aho bindi ni ibihe Esa mu makaritsi imwe ntabwo umva abantu bamurumoje. Wasanga batabo yose bize ko sinzi batabi batabica aho bireba. Birashoboka ko baba tazi wenda n'ukuntu ruhumura abaturage. Aba batanga ramakuru. Uyu munsi hano ngo umuntu agete imvura umujya numvisha urumoje. Nawe uzagira hano byumva. Eh njye ndumva. Nti bararuze. Ya ukayenere ukayiberwa hano umuntu yitsimbye. Eh. Ahubwo ikibazo ndahana ikibazo kiri. Abuduri ikibazo ahana kiri. Ahantu kire naho hakomeye hari ipfundo iriya mifuka ivuye hemuka nyine ivaye n'izamagendo z'ukuru mu gihe cyo muri Kongo abyo banditse mahano ayo bashize mari kugomba kubiza urumugi rwo cyo muri Kongo habona na za cyangwa nyinshi ruca henye kugira ngo rwambuke ruzirenge bacinzira za panya ruzirenge mu pakaruzi mifuka ingana kuriya igere hano umuntu uzara inzira zimbeba kabisa Gustave ari umuntu waje habe telefone afite ikibazo telefone cyo te kibazo ko ntegereje abantu ndamaga kuri 0794463541 cyangwa gikomeye cyane abantu baduhamagare abantu badukurikiye duhamagare kuri 0794463541 ngaye nguko abantu baduhamagare muduhe ibitekerezo mutubwire muti kabisa tubona byagenda gutya urumva abantu ko bari kumbwira ko ngo batubuze abantu ari kubimbwira kabisa njye abantu ari kubimbwira telefone ziri hawe abantu bazi zirazimije hajya bazazwa kandi mu ndabare bari mu kubimbwira batubuze njye ari kunugira gutya nkahita ndeba mu kongare ukuntu koko nibiriho ntago bishoboka abantu telefone abantu telefone ya abura abantu wayibonye nawe bara ne bakadushuke twebwe turi n'abatekinisiye tugira guriye twa turayihamagaye tukumva ntiriho niko tubigenza kosa abane bakabura ku murongo wa telefone telefone ikagira ikibazo cyangwa abayide twikiremo hano babimbwira ko bayide twikiremo hano kuko ndi babyabacanze kuko ni ikibazo gikomeye abantu baduhamagara imifuka 10 y'urumogi umufuka atarakana ngo umuntu yatwaye hano runaka twabonye abantu batwite inda z'urumogi ukabona umuntu afite inda y'imvuzi ari umugi yashyize kandi hari ngo ravuga abayobozi kandi hari nabamwe mu barucoma babayobozi bacamada kumujura n'ufashwe ariko ngiye waje kubona umuyobozi acoma urumogi aho uzagira ugasanga abantu bari ngo baravuga ngo baronko barike ngo bafata barike ntabyo nzi ibyo ngiye rwose sindi nkubeke ntabwo ndabona naho umuntu kuko ngiye mukubisa abantu n'abantu barumwe bakarureka ejo nagaze n'uwaho uri umupasta ejo bundi nanjye nabonye twari garuka ati wamwe agati narufata nka rugira gutya nkashyira kugikomeye nkagira gutya ngo kugikoma agakurura kugikumwe hano barugira niyo mpamvu byo gusanga ibikumwe byabo byaragize cyane habaye mukara yarafataga gutya akagira gutya umupasta nawe nawe kayonga nyine agaki akaka akabyabanje kushyira mu gapapuro yarabura gusashima imana ubu ngubu shyira mu gapapuro agenda mu munda namonye mu isoko hari kayonga avuga ubutumwa bwiza ati shyima imana ntabwo ubutumwa bwiza ati nafashe urumogi dore ntakizanye murazibona zarahiye nagiraga gutya hanyagira gutya
Beshi muri maruka kugira ngo bimare bibazo n'imihangayiko. Ariko se bura arayimara. Iyo warumuye ngo nta mwanzu ubona kwisi. Abantu bose bona arabakunze. Nati umutege kibazo urazugaseka. Ushate. Niye kurinde? Iyo rwamaze kugera muna ngabaruka kugira ngo bimare bibazo n'imihangayiko. Yes. Abatenda. Ni hatari. Oke. Abatenda bakabihakana basikabona tarababo. Ufite ibazo by'amadeni. Aba fite ubuzima bw'ubuzima bumeze nabi. Abihebye. Aba bakeka. Umva ngubwire. Aba bakeka kabana batunze mu rugo tarababo kora telefone. Allo. Nayo. Kari dore ntiriho. Allo. Nereka nagiriho dore nabiboye dure ngo rigendo. Ntayiriho. Izuba TV. Allo. Nikegerageze twumve ko yinsinzi. Ntayo ntayo. Cyabananiye. Kikomereza. Nikegerageze. Cyangwa bayizana hano, bayizana nkoreke. Bayizana hano. Nikegerageze twumve. Ariko cyo telefone yacu sinzi. Umuntu wese cyari yarifite kibazo cyo ntago. Cyabananiye. Nibayizana cyo ndagarise mu kandi bazane se. Burero bayikore ku buryo ikibazo cya telefone yacu gikemuka. Iyi minota hazigaye iminota mikeya cyane hano. Ibyo abantu duhamagara. Ariko tubabwira tubabwira ko mu kiganiro turi kumwe na Amechikolo. Amechikolo irangi ryiza cyane kabisa. Cyangwa gusiga inzu yawe hatitawe kabisa ngo biragenda bite urumva. Titaye ngo tugeze mu gihe cy'imvura irangi rizandura Amechikolo amarangi y'amabara yose urumva iyo ndirimbo uribuka cyane ndirimbo Amechikolo jo bunda akazukanye kamara kukuzura Amechikolo ngitaho Amechi Amechi itambira Amechi ndemuze abantu bose bari kubaka mu kane Amechikolo mundebere inzu yanjye Amechikolo nkire hiri herangiye ngusa ameza ni basize Amechikolo buri gihe tukameze aya hanga ntagari ameza ni eyi ni ntuzi ni nokuri ngi bimeze bita ariko reba harako narinze ngo sizirange reba kunguni ureba bita Amechikolo Ameki irangi ryiza cyane kabisa irangi ryiza baragira hano bakorera ku ruganda rwabo ntazi cyane aho bavaga vangira bagira bati ibintu byose bari terebye urumva ubona uburyo bikanyo babizanye cyo bita ishwagara buri ishwagara niva mirangi abantu benshi arago bizi bagashiramo n'izindi ntuze za izindi ni ukuvuga ngo rero inzu yawe yisize irangi rya Amechi kuvuga ngo imvura iragwa ngo rirando reka da imvura igwaho amazi ataruka agenda ntuno muri Amechi n'abantu bakomeye cyane kabisa Amechi ni kera niba kajya nibuka publicity ya kera twajyaga tumva ngo ariko sha ibyo siga ari ibiki ni menyera kuzwe n'abagatare n'abamugabo ngo dore bagira barya bakagira ba ngo se ngo nabyo bishaka ntago uzi gusiga reka nkwereke aho sha urimo urasigira ihe banki cha urimo urasigira ihe range ngereke ibyo siga ntago bizi sha nguri siga irange rya Amechikolo kabisa irange ryiza cyane ubwo rero ushobora bashaka rwose bwa dahantu telefone nibiriho na telefone ngiriho telefone ngiriho allo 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 cyo kibazo ifite iki kibazo se? Ntako telefone telefone bayiteho kabisa kuko buri abantu aho dukurikiye bakeneye kuduhamagara hano bakeneye kuduhamagara ubwo nyine bakagabo baze gukora ku buryo telefone ikunda dukeneye ko abantu dukeneye ko abantu tuzajya tuvuga bakaduhamagara bakaduha ibitekerezo ubundi se suzi ko baduhamagara bakaduha ibitekerezo batubwira ati turabakurikiye itani batubwira bati we are there kabisa niba bikosore ku buryo biza kugira abantu urabizi ko bajya batubwira ati we are there turiyo kabisa turiyo tubaha ibitekerezo noneho waba dukurikiye abantu baba bagomba kutubwira n'ibibazo bitagenda iwabo tukabikemura tugakurikira abayobozi bakabikemura kuko buriya media the power of media icyo tumaze nk'itangazamakuru ni ugufasha abaturage kugira ngo ibibazo baba bafite bikemurwe urumva ndabyibuka kera radiyo rimwe rukumbi ku isi ivuga amasaha make nayo yafunguraga saa tanu z'amanywa hanyuma rero mu Burundi haburizwamo imirwano hagati y'abahinzi b'ibisheki n'abipamba abahinzi bararwana abahinzi ubwabo ku giti cyabo abahinzi b'ibisheke bati turabakubita ibisheke nta mikino dufite abahinzi b'ibisheke ntana turabakubita abahinzi b'ipamba mwebwe n'undi bintu ni hatari mu Burundi haburizwamo imirwano ikaze yadutse hagati y'abahinzi b'ipamba n'abahinzi b'ibisheke bapfa ubutaka
n'ubushyamirane bwawe mu gitondo cyo kwambere ejo kwakira muri komine ya Gihanga mu ntara ya Buhanza ya Bubanza abahinzi b'ipamba bagera kuri 500 niyo bazindutse bahanganye n'abahinga ibisheke bo mu ishyirahamwe ryitwa Tanganyika Sugar Company amakuru avuga ko bose bapfaga ubutaka bw'ahitwa cyabiza ha niko bakirundi basoma cyabiza cyabiza mu ishyamba rya Rukoko aho muri aho buri ruhande ruvuga ko ari ubwabwo ubwo butaka bamwe muri bo bahinzi bacyamiranye bafite amasuka ubuhiri abafite imihoro abafite ibisheke mu ngoki habuze gato ngo bakosanye tereza katerpirale ayira he kwa eje yacya bidyo abahinzi bipamba basobanura ko ubwo butaka ari ubwabo abahinzi bisheke n'abafite ati ni ubwacu ubuyobozi bwa komine Gihanga basabye impande zombi kuzana impapuro zerekana ingano z'ubutaka bahawe kugira ngo ibibazo bafite bicocwe wambwira impamvu twebwe mu Rwanda tutabona ibi mu Rwanda bakoze icyo bita ikigo cy'igihugu cy'ubutaka urumva buri muntu wese azi imbagozi kandi baranabupima mu Rwanda ubibona twebwe dufite na drone zigapima ubutaka kugira ngo tube we ubutaka nubwo uyu nguyu akora mu nyibye bazana drone bazana drone oye nagari drone mitamu bitabana mu buryo bwa kutaka mu dukana bana GPS kwetubona kwa tone hari kwa bundi hari kabisa kwita GPS GPS gomba kubigaragaza allo allo yes ni kwizuba izuba TV wahageze kabisa abantu twari twababuze none turababonye bakabagenda bakagera kuri depo yabo bagiye kwidepoza bakareba ko nayo andi masaha bakagera Karongi yabo bagiye kwidepoza bakagira imodoka runono kugira kwitegeze bari kugerere kuri depo bari bababonye ntiwamenye ubwo se urumva umuntu ufite kugenda bwenge bapfa kumugenda gutyo umugenda agucitse se agucitse se imodoka ku modoka n'inzego zishinzwe umutekano zikiri imodoka ikagira speed gamane Ariko aho nyamategeze hari urumugi rwishiru hari muzi aho ngaho Nani tupija tuona ubwo wenda twateka ko barwaguye mu baturanye bo hakurya Bo muri Kongo hari Eh nubundi muri Kongo se ntuzi ko kenshi ari naho ruva cyane bakaza kurukosanyiriza aho ngaho Muri ko ture Hari mu muhegereye Ariko nyine bakagiye batijya n'imodoka runono bakagiye ngo igiye kudepoza ye Eh Ariko mubona impamvu urumugiro udacika ari iyi kuko uyu munsi ugica mu isantire kumva hano urumugiro ruranutse niba no rwuhumura simbizi Dore tundi nibona bafatanye umuntu urumugi bakanamufunga wenda n'ubugero Eh Wari wagera mu rukiko gasaba umuntu uri kumura urumugi te gihanga gifite mu rukiko Naje gushaze kuvuga iki None bijyane ko batana Kandi polisi ishyiramo imbaraga zikomeye cyane zo kugira ngo banagire bo bafatanye batwika n'ibindi by'ibyagenge bangiza Bajya bakurikirana cyane urabona iyo mifuka yose iteretse ngaho mu Rwanda taraho bayihinga Ndabizi zabwo twebwe twibaza ahantu Twebwe turaho bazereka nka baturage turaje ngo tumenye Kandi abantu b'inyamashake mujye mutanga amakuru reba nka bera bifuka byose Okay, urakoze cyane muvandimwe.
Sawa. Nabandi bakeneye kundi bitekerezo ku makuru twagiye tubagezaho dusigaranye iminota igera muri 2 wenda twakiremo telefone imwe cyangwa ibyiri kuko telefone zari zabaye ikibazo hanyuma turagira ngo abantu baduhamagare nka babiri cyangwa batatu tubwire no kandi makuru twabagejeje 0794 134 1 turakwakira rwose. Allo. Yes. Oui. Komera wa pura y'u Rwanda. I'm going to go to the house. Harya tugiye guherere he? Watugiye guherere he? Ahomere he? Mushere, winagatare. Nyagatare, urakoze cyane. Sawa sawa. Ngo muri gwa mubaza amenyo y'inkoko mureba umunwa. Ni iriya bivuga se n'uyibona. Ikintu jaga kobeye kireze kuri abivuga ni. Ahantu hari baza ruva. Umuntu wa nyuma 0794 134 1. Allo. Yes. Baramutse. Tumeze neza cyane muvandimwe. Namahoro turavugana nduherere he? Uravugana na Kamugisha Merere Kabuga. Yes, Kamugisha abantu bikabuga ubasoze turabakunda cyane. Abo barabakunda cyane. Kabisa gitekerezo cyawe Kamugisha. Nawe abantu bari batashyizeho turumbaji. Aje ko mwibaza ahantu bari barukuye kandi urumva urumugira uhari rwafatuye mu mfuko. Ikibazo ni kimwe. Mu Rwanda hari ahantu ruhingwa. Mubona inzego zikwiye gukora iki? Icyo nzira mugira urugero muri mu Rwanda ndacibwa burundu. Okay, urakoze cyane Kamugisha. Nta yindi nkuru wavugaho twavuzeho? Iyo nkuru niyo nabashije kuba nakurikiranye nibwo nayigifunga televiziyo. Okay, urakoze cyane kabisa. Abantu bose bazajya mu Rwanda ruhingwa. Ibara kuriya. Ako rwinshi rurashobora kuba rwakura hanze. Ako mu Rwanda nta muntu wahirahira aruhinga. Ako ziko bahirahira baruwa, baze ko akuze gufunga burundu. Hejuru kuri ibyo byabwe. Urumogi. Abantu mumenye ko ibihano bikaze cyane. Sinzi aba wowe urashira inyota. Urumogi ni danje. Mumenye ko bikaze cyane. Urumogi ni danje Burundi. Urayirya. Burundi urayirya kabisa. Allo. Allo. Yes. Tumeze neza. Turavugana ndirire. Jackson. Remera. Ari kote. Yeah. Ni koko. Ba. Ni ba o tabani n'ibintu n'ibintu n'abantu bakomeza bakora. Abantu babonye mfuka babonye. Abantu babonye mfuka barikanga, abantu babonye mfuka barikanga kabisa. Homewe. Rwanu rumoji. Oya Rwanurumogi. Rwanurumogi mugoze mu. Singururi yase Rwanurumogi. Uri imbere ya televiziyo? No, ubwo rwakomotse mu tege yobura. Yobura gafate mu kare kanya mashe cyano hakurya. Nyamasheke rwose. Ubwo rwerekeze Karongi. Ndagande. Ah, rwose barabuhinzi wabo. Ayere. Atanye kwiza makuru rwose. Ndagande baraje baraje. Ndagande baraje. Ndagande baraje. Ndagande baraje. Ndagande baraje. Ya, jadi kau
Urakoze cyane uramunye nkuruva. Umuntu umwe wanyuma twisoreza dusoza ikiganiro songera gusubira ejo kuva saa moya kuva ku munsi wejo saa moya kugera saa tatu saba turi kumwe. Halo. Halo. Yes, yes. Waramutse. Halo. Andi. Oui, waramutse. Uwera. Uwera uherereye he? Uherereye ku Gisozi. Yes, uwera wari warabuze, uwera wari warabuze. Nari nzi ko urumogi mu Rwanda utabona urumogi rungana kuriya kabisa. Ubwo wari utazwibonera akagore kamwe kafashwe. Uzi ko mbubona gutya ariko narumva ngeze n'ahantu wari kurunkwerange sinanabimenye. Nabyo namenya da. Abantu bose ko ntabwo babimenye. N'umwatsi wabyo na rwose ntabwo nawumenye. Hanyuma izindi nkuru uvuga ni izihe kuzo twabagejeho niba wakurikiye? Uriya mugabo wakataguye umugore we n'amacupa abiri akabije pe. Imana niyo gutabara abanyarwanda naho ubundi ntabwo byoroshye mu miryango. Ntabwo byoroshye mu miryango. Ejo bundi waduhaga uhamye gukuntu washatse biranga ariko utanga ubutumwa. Uwera. Ariko bano basore bashimira ikintu telefone basigaye barayikosoye noneho yego byari byanze ariko barayikosoye ijwi risigaye ryumvikana cyane mwejwi risigaye ryumvikana kabisa ijwi telefone igihora gutya Gustave nizere ko wabyumvi telefone zongera kumva ivuga gake givuga gutya yavuze ijwi turaryumva bye sana kabisa ijwi nabo kuri iki televiziyo bararyumva neza ubwo abdu reka dushyire umutemere ku kiganiro cyacu rwano kuri uyu munsi ariko ubwo tuzasubira ku munsi wejo Kiba cyatuzanye no gusesengura. Ushaka amazi ibikorwa byawe nyabikira mu mvano y'ibivugwa tukamamarize ubundi ibintu bigende neza cyane. Kabisa. Mu mvano harimo Ametikolo. Kabisa. Hakabamo Ejo Heza. Tufitemo na East Gate Hotel iri mu karere ka Ngoma kabisa mu rasezo rw'u Rwanda. Ushobora kujyayo ukarya igifi ukakirya bakakokereza ihene ukayirya bakaguha burusheti nziza cyane ibintu byose biri muri East Gate Hotel ninzi ewa ni sawa cyane. Hariyo umukobwa tuziranye bamwita ndera niyo mwita buke asigaye akoreramo hariya kabisa nigeze kugera ejo bundi batanga serivisi nziza cyane kabisa East Gate Hotel ngayo rero reka tubashimire dushimire buri muntu wese wabatanze umusanze mu kiganiro imvano y'ibivugwa tubabwira ko gahunda n'ejo komeza abatagatifu kuva ku isaha moya kugera isaha gato nimujye kure ya televiziyo zanyu yure dufite byinshi twabateguriye kuri uyu munsi kuri televiziyo umuziki mwiza cyane ibiganiro ndetse n'amakuru reka dusoze Theogene zabandora mushimire cyane dushimire Gustave uri ku buhanga bw'ibyuma hanyuma rero n'abandi mwese mwari mudukurikiye ku Zuba TV ejo saa moya ariko ntimukajye mucikwa no kuri kw'Imana iki kiganiro cyo kirimo amakuru menshi urumva amakuru turesesengura urumva kuva saa moya zuzuye mu kadomo dushyiraho kugera saa tatu kandi kuri YouTube channel n'ubu utari kuri televiziyo wenda ugiye nka he utari udafite televiziyo dushyira kuri YouTube channel yitwa Izuba Radio TV ubundi unanditsemo Izuba TV wahita ubona ibiganiro byacu ugahita ukora subscribe Izuba TV byonyine kubyandikamo gusa muri YouTube yawe search uhita utubona rwose Izuba Radio and TV kabisa kabisa ngaye mukagure kabisa reka tugende mwakoze.